mu gihe ku isi hari abantu benshi bigisha ijambo ry'Imana ku buryo butandukanye, ntabwo byoroshye kumenya uwo dukwiye gukurikira. Kuvuga yuko mu itorero hari ubutegetsi, cyo ni ikinyoma. Mu itorero ry'Imana nta butegetsi umuntu afite, habamo ubuyobozi. Yes, kandi n'ubwo buyobozi si umuntu. Binyuze mu biganiro ndetse n'ubushakashatsi bwimbitse ku ijambo ry'Imana, ikiganiro Inspiration on Sunday kiragufasha guhitamo inzira y'ukuri iganisha ku Mana. Ariko nashimangira yuko icyangombwa ari umuntu ku giti cye. Nta nubwo navuga ngo basenga barya, ahubwo ni ukubyishakamo ko ubu biha umuremyi wawe cyangwa se iyo Mana yawe nk'uko ubyizera, ukomera kwayo wowe wiha, noneho ukamenya uburyo ubyishakamo. Ntabwo nibaza ko Imana idusaba ibintu izi ko tudafite, idusaba ibintu izi ko dufite. Kurikira Inspiration on Sunday, wiyumvira ubuhamya ndetse n'impanuro z'inararibonye mu buzima bwa gikristo. Ariko ikintu kiri hejuru y'amategeko ku Mana ni uguhitamo. Burya Imana ikintu itajya yinjiramo mu buzima bw'umuntu ni uguhitamo. Nuvuga ngo rero amategeko abaho kubera uko abantu banze guhitamo Imana. Nuvuga ngo uyu munsi ushobora gukoresha Bibiliya uko mbyumva ariko atari Imana. Kuvuga ngo rero y'ijambo ry'Imana atari rwo rugero wigereraho ufata ibyemezo byawe, ibyo ufashe ibyemezo ibyo ari byo byose aho bituruka hose bizagira ingaruka. Inspiration on Sunday irakugezaho ijambo ry'Imana mu buryo udashobora kumva mu nsengero. Ariko umugore wasobanukiwe Imana, akamenya Imana neza by'ukuri, akinjira mu Mana agakizwa, uwo niwe mugore utanga umusaruro mu gihugu, agatanga umusaruro mu itorero, agatanga umusaruro mu rugo rwe. Kurikira Inspiration on Sunday hamwe na Prince Charles Kwizera buri cyumweru kuri KT Radio, ni kuva saa 2 kugeza saa 4 z'igitondo. Inspiration on Sunday. Bakunzi b'ikiganiro Inspiration on Sunday, ndabakeye nanone ko nababwiye rero uyu munsi nkuko dusanzwe tubigenza, dufite insanganyamatsiko turi buganireho n'abatumirwa mu byumweru nka 3 bishize hano muri Inspiration on Sunday. Twari tumaze iminsi turebera hamwe ikijambo ry'Imana rivuga ku iterambere ry'abantu bahaye. Iri terambere twagiye turebera mu ndorerwamo ya Made in Rwanda, kwigira, kwihangira akazi. Twahishuriwe ko abanyarwanda bose bemera Imana mu gihe baba bashize mu bikorwa amahame cyangwa inama dusanga mu ijambo ry'Imana ariyo Bibiliya, ejo igihugu cyacu cyazaba cyiza kuri twe. Muri ibi byumweru 3 bitambutse hakomeje gukomozwa guhindura imyumvire no guhindura imirebere nk'uko byakomojweho ku cyumweru gishize, kandi aho twavuga ku muryango wa gikristo. Uyu munsi tugiye kuganira nanone kuri iki kintu cy'iterambere, ariko noneho turebera mu ishusho y'urushako cyangwa se mariage, aho twibaza ibibazo bikurikira. Tubaze se urushako rugaragara mu muryango nyarwanda ni iyihe shusho rufite? Rwaba se ari umwimerere cyangwa n'urutizanyo? Ni ibihe byonyi mvamahanga byaba bizitira urushako kuba rwatera imbere, ndetse uhe mugambi w'Imana ku iterambere ry'urushako? Ni izihe nyigisho urushako rwigishijwe mu madini zigomba kuvugururwa? Abagiye gushinga ingo n'ayahe makosa bakwiriye kwirinda kugira ngo bazabashe kugera ku iterambere twifuza? Uyu munsi muri kiganiro Inspiration on Sunday dufite abatumirwa turi bifatanye kugira ngo tuganire kuri iyi nsanganyamatsiko. Bakaba bombi ari abantu bafite ingo, byumvikane yuko bafite ubushobozi bwo kuba bagira icyo bavuga kuri iyi topic. Uyu munsi nanone turi kumwe n'umuvandimwe Kayiranga Marcel. Kayiranga, muraho neza Prince. Twongeye kuguha ikaze muri studio za KT. Murakoze. Nanone turi kumwe na Makombe Theoneste, akaba ari umumissionnaire.
makombe muraho. Muraho neza Prince, muraho namwe inshuti zacu b'ikiganiro Inspiration on Sunday ndetse inshuti za KT Radio, turabasuje mwese mu izina rya Yesu. Rero nubo tugiye kugenda tuhanahana ibitekerezo twumva icyo bavuga kuri iyi ngingo. Turibaza se shako hari uruhare rw'aba mbivuga kenshi yuko muri ikiganiro nkunze kubigarukaho ke umuryango niryo shingiro cyangwa se foundation y'igihugu. Iyo byagenze nabi mu muryango niho ibibazo by'igihugu bitangirira, niho usanga bifite ingo zitarimo amahoro bikagenda bikanagera no mu gihugu rusange. Ugasanga abana niba bakuze badatozwa imico bagombye gutozwa, iyo bakuze bigira ingaruka ku gihugu, kuko igihugu kigira generation y'abantu batameze neza. Ubwo rero mu gihe niba ari uko bimeze, bivuze ko ishingiro ry'ibyo byose ari urushako. Iyo byangirikiye mu rushako haba hari ikibazo. Ukaba ari nayo mpamvu uyu munsi tugiye kwibanda kuri iyi ngingo. Nagira ngo dutangirane na Kayiranga. Urushako rugaragara mu muryango nyarwanda ni iyihe shusho rufite? Rwaba ari umwimerere cyangwa ni urutizanye? Murakoze cyane Prince. Abari kudutega amatwi namwe ndabaramukije, Yesu ashimwe cyane. Iki kibazo ni ikibazo cyiza kuba dutangiye kujya tukivugaho gutya, no koko ari igihe Imana itoranyije kugira ngo tukivugeho. Ibijyanye n'urushako rero, iyo abantu benshi bavuze urushako, abana bakiri bato ntibabimenya, ariko urushako mu kinyarwanda kindi bavuga urugo, bandi batabimenyereye bakavuga kubaka abantu babiri babana. Iki kibazo rero Prince abajije, urushako rugaragara mu muryango nyarwanda uyu munsi, ishusho rufite byakugora kuyimenya neza, biterwa nuko abantu bwabo bahuye. Navuga ko urushako mu Rwanda ubu uyu munsi warushyira mu bice bitandukanye, uburyo nyine rugaragara. Icyambere navuga ko abantu uyu munsi abashakana, umukobwa n'umuhungu, biterwa n'uburyo bahuye. Hari abahuzwa n'abantu b'inshuti, hari abahuzwa n'amadini babamo, akaba hari idini rwose rishobora gushaka inshuti z'abakobwa. Tujya tubyumva bivugwa, nubwo tuza kubigeraho munsi mu bundi buryo turi bugende tuganira, tureba ikibereye u Rwanda ari ikihe. Hari abahurira kuri za Facebook, hari abahurira mu magroup atandukanye babamo. Iyo niyo shusho rero urushako rufite. Navuga ko uyu munsi kubona ishusho nyakuri bisaba ko tubyiga neza, tukinjira mu kiganiro cyimbitse nk'uko turimo, tukareba ubundi umuco nyarwanda, umwana w'umunyarwanda, ubundi umuryango we wifuza ko ashaka mu buhe buryo. Ndumva aricyo twareba, tukanareba tuti ku Rwanda rutabayeho uyu munsi, ku Rwanda rwabaye kera ruriho. Uyu munsi mu Rwanda rw'ubu rw'iterambere, ibyo turimo turabona, ubundi abatubanjirije basyo nicyo twareba. Ikibazo cya kabiri rero kijyanye no kuba ari umwimerere cyangwa se ari urwo abantu batiye ahandi, urushako turi kubona uyu munsi, navuga ko bitewe n'impamvu nari mvuze haruguru, ntabwo ari umwimerere. Ntabwo ari umwimerere. Nakoze ubushakashatsi mu bijyanye n'umuco w'abanyarwanda, ndetse ndimo nditegereza neza no mu misango y'amakwe igibaho, nsanga urushako ruhari uyu munsi atari umwimerere. Ninjiye rero mu bijyanye n'amateka, nsanga ubundi umwimerere wari uko urugo rufite umuhungu w'umusore, bavuga ngo umaze kugimbuka, akaba agomba gushaka urugo, agomba kuva mu kirambi. Kuko mbere umusore utarashaka yitwaga ingaramakirambi. Niba rero agomba kuva mu kirambi, akaba agomba kujya mu ruhando rw'abagabo, umuryango wakoraga. Ubwo ngiye mu Rwanda rwo hambere cyane, kuko ndagira no mu Rwanda rwo muri za 60 70, yenda na za 60 70, mbere yuko umwaduko wa Facebook na WhatsApp uza. Ariko mvuze u Rwanda rwa mbere ya za 60, icyo gihe umuryango warambagizaga undi muryango.
ukawurambagiza umuco, ukawurambagiza ubupfura, ukawurambagiza kirazira n'indangagaciro. Wamara kurambagiza no kuvuga ko ntabwo harebwaga umugeni cyane, ahubwo harebwaga umuryango avamo. Iki rero nicyo cyari umwimerere w'Abanyarwanda. Umunyarwanda ushaka gusabira umuhungu we akashima uwo muryango, yarangiza agashaka umuranga akamutuma ati ungendere muri uriya muryango ubansabira irembo ry'abaranga, akajyayo. Yamara kugerayo ntiyavugaga umugeni, yagendaga avuga ko bakeneye irembo. Umuryango asanga ukamubwira uti mwaraturambagije nibyo, mwaradushimye, mwashimye umuryango, nta wimanaga irembo. Akavuga ati rero bitaga kurifata no kuvuga no gusiga ikimenyetso cy'uko irembo wari hawe. Abenshi batangaga inka yifata rembo, abandi se bagatanga amayoga, hari n'abazanaga ndetse n'umurinzi w'irembo. Hanyuma ibi ngibi iyo byarangiraga, ndimo nditegereza ibi bintu, nasanze uwo bitaga umuranga yasubiraga ku muryango wa mutumye akababwira ati irembo bari twemereye, ndetse twarifashe, bari twemereye, natwe twasize turifashe, twasizeho ibimenyetso. Hanyuma rero ahubwo aho naje kubona hakomeye hari mu muco w'Abanyarwanda, ni inshuro ya kabiri yo kujya gusaba, ndetse no kugera igihe umugeni uzamuhabwa. Kuko noneho umuryango wamaze gushimwa, igihe cyarageraga bagavuga bati turagarutse, turatumyeho, bakavunyisha bati turifuza kuzagaruka kuri rya rembo twasabye, noneho tukaza gusaba umugeni. Icyo gihe noneho bakababwira tumva ubwo ari ibyo, reka tuzahamagaza ba nyirasenge, ba nyina wabo, ba nyirarume, umuryango mugari, namwe muzana umuryango mugari wanyu mudusabe. Bakaza bakahagera. Hanyuma wa muryango wari warashimwe imico, nawo wagombaga kugira ibyo ushima uriya waje gusaba. Niyo mpamvu tujya tubona ubu mu misango y'ubukwe mu gusaba abantu bigiza nkana bagahaguruka ati banyagije imvura hariya ntago tubaho umugeni. Ariko keraho baranyoneshereje. Ariko keraho wa muryango washimwe warahagurukaga ukavuga uti ubwo bari abadushimye, ngiye hari icyo mbagaye. Byabaga ari ukuri. Byo ntago babaga barimo barabishakisha. Byabaga ari ukuri, umuntu agahaguruka, izo mpaka zikabanza zikaba. Kavuga ati koko twaraboneshereje, ndabyibutse. Bakabaca ikiru. Ubwo baje gusaba, ikiru bakagitanga. Kugeza ubwo haza kubamo ahantu bahurira bakababarirana, ariko iyo byananiraga barababwiraga umugeni ntabwo tuba. Mugende mubanze mwihane. Mugende mubanze mwigorore. Hanyuma muzagaruke kudusaba mwatunganye. Ibi rero nibyo byari umuco. Umuco utubwira ko iyo umugeni yamaraga kwemererwa abamusabye, hageragaho igihe cyo gutebutsa. Abasabye umugeni icyo gihe ni igihe cya mbere ya 60, muri za 50, 40. Aho ngaho umusore n'umukobwa ntibabaga baziranye. Cyakora imiryango yo yabaga yarashimanye. Kuko iwabo w'umusore baravuga ati cyo twifuza no kuzagira urugo rwiza. Turifuza ko umwana wacu azagira umwana w'umukobwa uvuka ahantu heza, hari imico myiza, uzamubanira neza. Icyari kigenderewe kwari ukuzagira urugo rwiza. Ni icyo ngicyo. Burya nicyo kintu cyari intango y'ibindi bintu byose. Niyo mpamvu babyinjiragamo akaba ari bo babikora. Umusore nawe akabyemera kuko yabaga azi ko umuryango utamusabira ahantu habi. Hanyuma umukobwa nawe akabyemera kuko yabaga azi ko iwabo batamushyingira ahantu habi. Iyo rero umuryango wasabye umugeni wavuga guti tugiye kuza noneho turifuza ko mwazaduhekera. Iwabo w'umukobwa baramuteguraga. Nahoze mbyitegereza, sanga iwabo w'umukobwa baragiraga amagambo bamuha, bagahamagaza abanyirasenge na banyina wabo, bakicarana n'umugeni. Umugeni bakamara igihe bamuganiriza mu kirambi. Umugeni icyo gihe bamuganirizaga iki? Umugeni icyo bamuganirizaga, njya ngira ngo njya nkunda kuvuga, ubushize navuze indirimbo ya Rugamba, n'uyu munsi ndavuga indi. Hari indirimbo Rugamba yaririmbye y'iby'umugeni yaganirizwaga. Iyo ndirimbo yitwa Mutima Ukeye. Banyirasenge bamuganirizaga amagambo ari muri iriya ndirimbo. Buriya abantu bagomba kumva umuco bakanawukunda. Ntabwo kuba twe turi abakristo, kuba turirimba twarabatuwe mu rusengero, ntago bitubuza kuba abanyarwanda. Tugomba rero kumenya icyo umuco nyarwanda uvuga. Indirimbo ya Rugamba
iyo ngiyo ivuga ngo mutima ukeye itangira ivuga ngo mutima ukeye uteze nk'icyeza. Iyo ndirimbo nyiranga abantu barayizi. Noneho iyo barimo bararirimba baravuga ngo uwakubyaye akaguha ibere ngurabeho rembo ritatse iraba. Nuko nguko yamubwiye, nukuvuga abanyirasenge bari kumubwira ibyo nyina yabatumye. Uwakubyaye akaguha ibere ngurabeho rembo ritatse iraba, nguramenya ubwenge, nguzabe icyitegererezo cy'imigenzo myiza yagutoje. Noneho usanga umugeni bamuhugura muri iyo ndirimbo abantu bazayumva. Ariko ikigenderewe nanone no kugira ngo uyu mugeni azagende koko agira umumaro, urugo ruzabe rwiza, umuryango uzabe mwiza. Imvuze gato kubijyanye n'umwimerere w'abanyarwanda kugira ngo urebe ko uburyo urushako ruri gukorwamo ubusumwimerere w'abanyarwanda, kuko ubu ngubu harimo ibintu byinshi byagiye bivanwa handi bikaza mu muco wacu. Ubundi kugira ikindi wakwigana handi ariko kikaza kikungura ni byiza, ariko ibyinshi twatiye ntago bitwungura, ahubwo biratera ikibazo. Kubera iki? Uyu munsi umusore arahura n'umuhungu, umukobwa arahura n'umuhungu, mbabarire, agahura nawe bamenyaniye kuri Facebook cyangwa kuri WhatsApp, by'ukuri ntabwo baziranye. Akamara iminsi 2, 3, 4 akaba amupfukamye imbere amuhaye impeta, ati rwose iyi ni ya fiançailles ndayiguhaye. Hanyuma mu minsi mikeya bakajya inama batereka dutumize inama y'ubukwe dukora ubukwe. Ariko by'ukuri aba bantu ntabwo baziranye. Turaza kureba ingaruka nyinshi ibi ngibi biri gutera mu muryango nyarwanda. Ariko umuco wacu wa mbere wavugaga yuko umukobwa arambagizwa, wavugaga yuko harebwa imico, hakarebwa indangagaciro na kirazira, hakarebwa imiryango ibiri niba nta kihuriyeho, ibisanira bakabireba, bakabyitegereza, bakareba ibisekuru. Avuga ati aba bana niba bana nta hantu amaraso yabo rwose ahuriye hafi, bazagira urubyaro rukomeye, bazagira abantu bazarwanirira igihugu, bazagira abantu bazagira ubwenge. Ibyo bintu byose byararebwaga. Naho rero nitegereza nsanga ibi bintu byose nagiye mvuga nta rundi ruhare rwabaga rurimo rw'umuntu wo hanze, no muryango n'undi muryango. Iki nicyo cyari umwimerere. Tutiriwe tuvuga ngo umuntu ashakane n'umuntu bataziranye, kuko ubwo ibyo ni ibyakera aho umuntu yasabirwaga na se. Uyu munsi ni mushakane nyine, mukundane, mumenyane, turaza kureba icyo Imana itegura. Twari turi mu muco w'abanyarwanda, ariko ni mugende mu rwego ababyeyi babagira inama, bababwire bati dore uko abantu bitwara, dore kuko abantu bajyaga babwira bacyurira abandi bakababwira ngo bakosha badahanye. Abantu bajyaga bavuga ngo bakosha badahanye. Gukosha udahanye no kuvuga ko utigeze wigisha. Ntabwo wigeze ubwira umuntu uko urugo rumeze, ntibigeze umubwira uti urugo rugenda rutya, ntibigeze umubwira uti nubwo ugiye kuba umugabo ariko dore uko umugabo amera, dore uko yitwara, nubwo ugiye kuba umukobwa dore uko umugeni amera. Iyo ni umuco mu mwimerere w'abanyarwanda. Abana bagiye gushakana barigishwaga. Ni iki navuga, uyu ni wo mwimerere. Uyu munsi rero kwigishwa ntabwo guhari, n'abigisha benshi bigisha ibyo bavanye i Burayi, ibyo bavanye ahandi, kandi nidukomeza kugenda tuganira turaza kubona ko nacyo bidufasha. Murakoze. Okay, arakoze cyane muvandimwe Marcel ko aduhaye ni nka foundation y'ikiganiro cyacu uyu munsi, kureba ese mu Rwanda rwo hambere ibintu byase kuba bikorwa ukundi byaba ariyo hari ingaruka bifite ku rushako. Ese niyo mpamvu tubona muri iyi minsi ibintu bitameze neza, no kubera ko dushobora kuba twakurambere bacu buryo ibintu babikoragamo. Makombe, ni ibihe byonye mvamahanga byaba bizitira? Ni ikibazo cyiza kuvuga ngo ibyonnyi, ibintu by'inzitizi kandi bitari n'ibinyarwanda. Ndatekereza yuko abanyarwanda dusa n'abantu barimo kwishushanya nk'aho twajijutse cyangwa se twateye imbere, kubera yuko tubona yuko hari amazu menshi yubatse i Kigali maremare. Noneho ugasanga umunyarwanda kuko yitwaye nk'umuntu w'umukire w'umunyamujyi, ariko mu by'ukuri ibyo utazi ntubizi, ibyo utabonye ntabwo byiga, ntabwo bimenya. No mu mashuri yacu twigishijwe teori, nta pratique twize duhabwa. Usanga umuntu arangiza kwiga nta kintu azi, ibintu byose bamuhaye yarabyibagiwe. Ariko
ikintu mbona ni uko ibintu turimo kwiga turimo turabyiga kuri televiziyo, kandi abantu barimo kuri televiziyo barimo kubitubwira ni abantu binjije aho ngaho, ikintu bazi gusa ni ugukorera amafaranga. Ndamutse ntanze iki gitekerezo abantu bagikunda, reka gishyireho abantu bazaba attracted kuri no show yanjye kuri televiziyo cyangwa radiyo, noneho abantu bazabyumva babikunde. Sinzi nyine abanyamakuru hari uburyo bareba kuri internet bakabona viewers, abantu bamaze barimo kubareba cyangwa se barimo kubatega amatwi, byo barabihemberwa. Noneho twebwe tukagira ngo uku niko kuri. Ni ukuvuga ngo abantu bahimbye indi si itariho itabaho. Hari TV show cyangwa se ikiganiro ni nka filime z'ama episode ziciye mu duce byitwa ngo ni Housewives yo muri Amerika. Intego yabo sinzi neza niba bafite intego cyangwa se ari uburyo barimo gukoramo amafaranga gusa. Bafata abagore nyine basigara mu rugo bakazajya bahura bakazimura bakavuga ibintu bakavuga ku bagabo babo, noneho umugabo yaba yakoze nk'ikosa ugasanga barimo bari gukuntu bari bumuhane. Mbega reka uzamwishyure gutya, ugasanga abo bagore bameze nk'amashitani yahuye arimo kugambanira umuntu. Umugabo yaba akinjira, umugore agahita akora akajeste kari bumuhangayikishe umunsi wose. Noneho umugabo nawe yagenda akaganira n'abandi bagabo atari kuri ya mugore kuko nzamugenze ne. Ugasanga abagabo nabo badafite umutima baricara baravuga atari buriya abagore bose ni kimwe, n'uwanjye nuko. Noneho rero nawe ugende ukore gutyo. Noneho kwa kundi ari byo tureba gusa duhora tubireba, uhora kuko ushaka kuvuga se reka ndebe ikizakurikiraho, si umugabo azabigenza ate, n'umugore azabigenza ate. Urumva rero nicyo kintu cy'itangazamakuru cyamaze kwica imitwe y'abantu. Noneho twareba tugasanga mu Rwanda naho televiziyo igeze ejo bundi abantu bake cyane bamaze kuzigura. Ubu ngubu ushobora kuba uri muri Kigali ukagira ngo abantu benshi bafite televiziyo, ariko umubare munini ntibaranayibona. Banayibonye baza biruka bagira ngo hari umuntu koko wicayemo. Urumva rero turacyari inyuma y'amajyambere. Ufashe televiziyo ukajyana ahantu mu giturage, ahantu nta muntu n'umwe utunze televiziyo, ibyaturukamo byose nibyo batangira gukora, bihita bibahindura rwose. Hari ikindi cyonye rero kituruka muri ibyo byose, ibyo bita copinage, fiançailles, hatangira muri copinage agakurikiraho fiançailles, nyine bamaze gutera ivi. Bwa mbere nkibona ivi narikanze, navuga se abagabo basigaye bapfukamira abagore none ibintu bigeze hehe. Ariko iki kintu cya copinage ni ukuvuga ngo umwana w'umukobwa ufite imyaka 13, ibingibi rwose kuva muri experience maze kubabona benshi, n'ababyeyi ndetse bukabona barabankuraja. Aho ngaho ni mu mahanga, ese ntabwo urabona boyfriend cyangwa se urabona kope cyangwa se kopine, ugasanga bamwe barabaza abana babo nta nshuti urabona. Ugasanga umwana ibitekerezo byaho kugira ngo biri concentre ku masomo n'ejo hazaza, atangira gutekereza ati ngomba kuba mfite umukobwa, ngomba kuba mfite umuhungu, tugendana dufatanya mu kiganza. Ibyo ngibyo Bibiliya iravuga ngo se ushobora gushyira umuriro mu gituza cyawe ntushye. Ukuntu Imana yaremye umugabo n'umugore, hari iyo muhuye gutyo, amaraso yanyu, umubiri wose uhita uhinduka, ibitekerezo byanyu bihita birangara, hahita habasirikwi. Nta kundi, ntabwo byo kuvuga ngo ni mubyara bawe, oya. Nubwo yaba ari mushiki wawe, hari uburyo ushobora kumukoraho umuriro ugahita waka. Icyo kintu rero ni ikintu tugomba kwirinda, tukavuga tutese mu muco nyarwanda twebwe twabikoraga gute. Kera hari nyine byari made in Rwanda. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu hari akamodoka ngo kahimbiwe mu Rwanda, ariko wakagereranya wagashyira nko ku isoko mpuzamahanga ukaba nta wakagura. Ibyo ngibyo bivuze ngo turimo gutangira, ariko dukomeze twevaluate, dukomeze duhinduke. Nitudahinduka, nitutagira kubi byateye imbere ngo twigemo ibyiza, tuzahora twishimira ibidashyitse. Usanga turimo turabyina, twateye imbere, nyamara
watugereranya n'abateye imbere ukabona turi injiji z'inyuma. Ugasanga rero mbere yaho nk'uko mwene data amaze kubivuga, umuryango warambagizaga umuryango, apana umuhungu urambagiza umukobwa. Ibyo ngibyo hari icyiza cyabaga kirimo, byubakaga umuco. Ugasanga niba umuryango harimo umuntu wahemutse, umuco uramuhana. Akagira ikibazo cy'uko niba hari umuntu wibye mu muryango wacu, dufite ikibazo cy'uko abakobwa bacu batazashakwa. Noneho nawe wajya kwibuka avuga uti bamfashe naba nsebeje umuryango wose, ugasanga abantu ntibiba, bigatuma sosiyete igira ibyo ngibyo bigahita bibagarura. Ubu ngubu iyo biza gukomeza, abanyamahanga bari kujya binjira mu Rwanda bakavuga ati iki ni igihugu cya Gikristo. Ariko ubu ngubu turimo turemporuta, turimo turazana ibindi bintu bidashyitse, bidafite sanse, byahimbwe n'abanyamakuru barimo kwishakira amafaranga. Noneho ukibaza ute se mariage noneho dusigayemo ni iyihe? Umwana w'imyaka 12, 13 baramubwira ngo ugende ushake kope. Ubwo ni ukuvuga ngo babashoye mu cyaha cy'ubusambanyi. Ubundi niho biganisha. Iyo umuhungu n'umukobwa bahuye, nta vision, nta mpamvu, badakuze mu mutwe, nta kindi kintu kijya kibaho, ni imibonano mpuzabitsina. Nicyo bihita biganishaho. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo twirinde tudashyira umuriro mu gituza, ngo tutegereze yuko tutazashya. Tuzashya, niko bimeze. Noneho rero ugasanga iki kintu cya copinage cyo kuvuga ngo umwana utaramenya n'ubwenge agenda ajye kwishakira inkumi, ajye kwishakira umusore, aho ngaho bo bangirije ejo hazaza, kuko birarangaza, bituma aho yicaye hose, yaba ari no mu ishuri, aho ratekereza kope na kopine. Iki ngiki rero ni uburwayi bukomeye, ibintu byigwa kuri televiziyo gusa. Ibingibi nta nubwo ari umuco w'igihugu. Ibingibi gusa ni ibyonnyi, nk'uko twabyise, ni ibyonnyi. Nta gihugu nari numva byabaye umuco, kubera yuko iyo witegereje bino bihugu by'iburengerazuba barabikora cyane. Ariko iyo ugiye nko muri famiye ya Gikristo, usanga barimo kubyanga, kubera ko bazi iyo uri umukristo, iyo ubaye umukristo uyu munsi, ubu ubonetse nk'umunyabwenge uvutse uwo munsi, kubera yuko Imana itura muri wowe, kandi Imana niyo yaremye ubwenge bwose. Umuntu rero ufite ubwenge ntabwo yagafasha umwana utarakura ngo amuhe urwembe ngo rukinishe. Niko bimeze. Ni ukuvuga ngo nabo ntabwo biri mu muco wabo nk'uko tubitekereza. Rwose ni ibyonnyi, nabo barabifite, natwe turabifite, usibye ko twibwira yuko bo ariko bameze, aricyo cyatumye batera imbere. Ntabwo ariyo mpamvu. Nuko gusa ku mateleviziyo yabo ariho bimeze. Niyo mpamvu nko mu gihugu cya Amerika hariho intambara uyu munsi, ariyo Obama yariho arwana nayo, ashaka guhagarika icyo bita homeschooling, ibintu byo kwigishiriza abana mu rugo. Iyo ni porogaramu y'abakristo banga gushora abana babo mu mashuri kugira ngo babangize mu bitekerezo. Noneho Obama aje aravuga ngo kugeza ubu ngubu, niba uri umukristo uzajya wigishiriza umwana wawe mu rugo uko ubishaka. Ikindi, muri public school, mu mashuri ya leta, mujye musenga. Ninde wababujije? Urumva ibyo ngibyo byose byitwa moral values. Hari abantu barimo gushaka kubikuramo kugira ngo ibyaha bazajya bakora ntibazajya bicira urubanza, bizajya biborohera. Noneho ugasanga undi muntu arahagurutse aravuga ati no, ibi ngibi ni ubuyobe, birimo biratwangiriza abana. Uwo nguwo ukumva aracyafite ka moral values. Biranatangaje, hari kubera abantu banga Trump cyane, kuba mvuze ngo Trump nibyo arimo kurwanira, uhita uvuga ute se uri ku ruhande rwe? Ntabwo ndi ku ruhande rw'umuntu, ahubwo hari igihe usanga umuntu agifite uburere muri we, agifite ibintu arwana nabyo. Ntekereza ko Trump arimo kurwana, arwanira ukuri, ariko atazi mu by'ukuri uko barwana. Ibyo rero bikaba ari ikibazo. Ariko values ze zikaba zifite uburere bushobora gufasha igihugu. Aho ngaho rero tuvuze ibyonnyi ni byinshi. Hari icyo bita gukwa, ariko ugakwa amafaranga. Urumva umuco mbere bakwaga inka, byari ibintu by'umuco binashoboka muri icyo gihe, bidafite n'ikintu bitwaye, kubera yuko ntabwo inka byari ikiguzi, byari nk'umukino. Byari nk'umukino, abantu bakavuga ati ntabwo bakwaga inka nyinshi, yabaga ari imwe bakayizana. Nanjye nkura uwo muco wari ukiriho,
noneho ugasanga bazanye inka, abantu bari bafite iki kindi se, nta computer bari bafite inka niyo yari hafi aho ngaho. Noneho inka nicyo kintu cyari gifite valeri cyane, bakazana inka rero izakamirwa abana biki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo, bakavuga ariya magambo nyine yo gukwa, abantu bakirirwa aho ngaho umunsi wose. Ubundi se hari akazi kandi bafite? Icyo gihe nta kazi kabaga gahari. Ubu ngubu rero abantu bariho bararondogora, bariho baravuga amagambo y'ibinyoma, bakiriza abantu umunsi wose mu gusaba, noneho bagasimbuka bavuga ati ejo nanone tuzajya mu rusengero. Ugasanga abantu bafashwe nko mu mugozi, bafite akazi uyu munsi n'abaprofesiyoneri, ariko reka dufate iminsi 2 tuyipfusha ubusa, tujye mu magambo menshi ngo inka rero ngo twazizanye, ngo zimwe ngo n'urwirungu, ngo izindi n'amagaju. Nta nk'ihari, nta abanyarwanda nta nka bagitunze. Development yaraje izikuraho, abantu bafite inka ni bakeya, batuye za Mutara na Kibungo, hariya house ari Kibungo, ni bakeya. Kugira ngo utunge inka ubu uri umutunzi rwose. Noneho rero nta muntu ugikwinkwa, nukuzana mu 500,000 ku mukene, kuwishoboye 5,000,000, noneho waba uri umukire cyane ukanakabya ukatanga nka vewiti. Noneho ugatekereza se ndiho ndagura umugore. Ibi ngibi ntabwo mu by'ukuri twabirebye biza, ntabwo twabitekerejeho. Niyo mpamvu abanyarwanda bagifite complex, ntabwo biyumva nk'abantu. Abagore barakiyumva nk'abacakara, nk'abantu baguzwe igiciro cya vewiti cyangwa se 500,000. Niyo valeri yabo. Uyu munsi ubajije abanyarwanda se ari amafaranga n'ayiki, ntabwo wabibona. Baritwaza hamwe ngo nibishingiranwa, ngo nibiki byose by'ibishingiranwa byo harya ko development yaje. Ubu ngubu dusigaranye iki? Ngo nagashimo k'ababyeyi. Ariko noneho hari inama njya muzu ubukwe nkicara ngo kumva ariko je mumpe mu makeya, se w'umukobwa mumpe mu makeya nje kwinywera. Kuvuga ngo none se niba ari ayibishingirwa hari ubwo ayo kwinywera, no kuvuga ngo nawe mu mutwe we narabyaye naramureze, ni munyishyure mu mutwara. Ubundi niko bigaragara. Abingi bero nubwo bitavugwaho muri ubwo buryo, ariko ibyo tureba biratwinjira cyane kurusha ibyo twumva, kurenza n'amagambo avugwa. Ibintu rero byo gukwa amafaranga urimo kugura umwana, ugurisha umwana wibyariye, mba mbona ari ukumutesha agaciro. Kuko je umukobwa wanjye ugiye kumugura wahasiga ubuzima, ntago wabona amafaranga amuguze. Ntago bibaho. Ikindi ni cyo bita royal wedding, ubukwe bw'ibwami. N'umuturage utaratunga 500,000 arimo arashaka gukoresha ubukwe bw'ibwami. Sare idekoye, decoration mu manama, decoration subwo ngubwo ninde wabitekerejeho. Hanyuma imodoka zizava he? Ko nta modoka utunze. Izo modoka urimo kuvuga zizava hehe? Niyo ugiye kugura. Urumva ibi bintu byose biriho biraturuka hirya no hino ku mateleviziyo. Wareba uriya mugabo w'ibwami mu Bwongereza, wareba ubukwe uko bwagenze ukavuga nawe ukagira icyifuzo. Reka kwifuza ibintu bwa Prince William. Use William na Kate koko bare abantu iriya mariage koko ninde uyikeneye, ninde uyishaka, ninde wanayishobora. Biriya no gutekereza nabi, n'uburwayi abanyarwanda bagomba kwikuraho. Ibyo udafite nandimo kubwira abantu ejo, nkavuga nti mvuye mu buko ahantu ndarushye kandi nta kintu nakoze. Bantume buriya harya nagombaga kubayo kuko niki kinahinduye. Umudamu tware kumwe atariko ni byiza kuba wanahageze. Kuba nahageze se ndumva nsa n'uwakoreshejwe, ariko ndarushye kandi mu by'ukuri nta kintu nabamariye. Ikindi abageni buriya ubukwe burarangira nka 6:00, umuruho bagiye kumarana nk'umwaka. Ibi bintu ni ibyiki? Kuki tutateranya amafaranga, ahubwo niba koko ari umuvandimwe tumufasha n'amafaranga azamwubakire.
ngo ubwo se ngo amafaranga koko ngo n'umuntu ngo urumva koko ngo utahageze kuko amafaranga yamara iki, ndeba imyumvire murimo n'indimo ndavuga nti ariko twembi turi abanyarwanda twarerezwe gute hari ibintu bimeze nko gusaba mu cyayenge umuntu yakoreje invitation ubwo urumva nyine ni inkunga ukakira invitation nk'eshanu cyangwa hari n'ubakira nk'icumi mu kwezi kumwe kandi bakabiguha rwose hasigaye ibyumweru 2 tubabarere rwose twataye umutwe twabuze invitation 10 ukazireba ugiye ushyiraho 5,000 bibaye n'amafaranga menshi ntago wayabona none ukavuga uti ndobanure nkure mu umwe tuzaba ntandukanye ubucuti ibi bintu kuki bigoye abantu benshi bibereye abantu benshi umutwaro kandi nta kintu byungura twabikuye hehe ntago byabagaho mu Rwanda abanyarwanda bisangiriraga urwagwa rwabo buri wese yenze urwundurwe bakazana amajenekani nakuze biriho ugasanga abantu bikoreye ikibindi nta n'igiceri cy'icumi batanze ni ibintu byeze inyuma y'igikari bakaza bakanywa bakabyina rwose nta mwanya abanyarwanda batakazaga babaga bawufite none turimo turafata none turavuga ati noneho development yaraje reka tube nka Prince William kandi mu by'ukuri ntabwo turagera aho ngaho niyo ngiyo niwe wenyine ubikora abandi ubukwe bwabo burimo abantu nka 20 batumiwe mu muryango b'ingenzi bazaba bahamya yuko abantu basezeranye imbere y'Imana n'abantu ikindi ntago bajya mu rukiko ngo baveyo bajye mu rusengero bibera ahantu hamwe umunsi umwe bitarenze amasaha 2 birarangiye niba turimo gukopia twakopiye nk'ibyo byo byakadufashije ariko gukopia ibintu bihenze kurenza hari ikintu cyo guteranwa n'abana Kayiranga bivuzeho ugasanga abana ntibakigirwa inama mbere yuko bajya gushaka ugasanga abana bafite ubwoba tugiye gukodesha inzu namaze kwishyura amezi 2 ariko se nyuma y'amezi 2 bizagenda bite nta muntu urimo kubagira inama uko urugo rugenda uko gufata umuntu ukamuhuza n'undi bakabumwe bisaba inama ntabwo bibiri naturel ubivukana none ugasanga ntago bagiriwe inama mbere kandi nyuma yaho baratereranwe ahubwo ugasanga ababyeyi nibo barimo gusenya rwa rugo ibyo ngibyo nibyo kuri televiziyo nanjye narabibonye iyo umubyeyi yivanze muri mariage atarayivanzemo mbere yuko iba ngo agira abana inama arabisenya ugasanga azanye ya autorite nini ni nk'inyundo yemereye agakubita muri ya mariage icyubaka ikiri igifite itoto akayisenya ibi ngibi rero ni ibintu by'ibyonnyi ni uburozi bukomeye cyane burimo kwica urushako muri made in Rwanda u Rwanda ntabwo ruzubakwa n'amazu maremare n'inganda nyinshi ni imiryango iyi miryango ipfuye inganda zirapfa kampani zirapfa zirangirika ukayoberwa ikintu kirimo kumunga umutungo w'igihugu kumbe nuko mu muryango umuntu uza gukora ku kazi mu gitondo yavuye yashwanye n'umugore we umunsi wose nibyo abarimo atekereza umusaruro ntubone ugasanga umuntu customer service irapfuye umuntu ahora arakaye ariko uramutse uganiriye nawe ibibazo birimo birabira muri we ari muri bibazo kujya atanyakira neza nuko umuryango wangiritse no kuvuga uyu munsi u Rwanda rumeze nk'itiyo yamenetse itiyo y'amaso nta direction abafite no kuvuga ngo amazi ariho aradudubiza abantu baravuga ngo mbega muze murebe igihugu kirimo gutera imbere kurenza ibindi no harimo opportunity menshi ariko abantu ntibayabona nta direction barimo kuyaha ugasanga rero abantu bararwaye neza waza kureba cya gihugu ugasanga n'abantu bambaye neza no mu muco nyarwanda umuntu yambaye ikoti ariho arajyana mu muhanda ariko ntafite ahantu ari burare ibi ngibi ni ikibazo gikomeye cyane tuvuze iby'ibyo ryari twamara umunsi wose ariko reka nse nibuhagarikira aho ngaho arakoze cyane umuvandimwe Makombe ngira ngo birasobanutse neza nkuko twatangiye tubivuga vuga ni umuryango ni wo shingiro yari umuryango urimo ibibazo ntabwo igihugu gishobora gutera imbere niba se urimo ufata amafaranga wakabaye ufite yose yo gutangira
yo kuba wakwiteza imbere ukayamarira mu gukora ubukwe bw'umunsi umwe, ubwo harya made in Rwanda iyo ngiyo tuzayigeraho dute? Turimo dusesagura. Ibyo ni bimwe mu byo turimo kugera tuganiraho twibazaho muri iyi nsanganyamatsiko tumaranye ibyumweru bitatu, twibaza ku kuntu twakoresha Bibiliya, ijambo ry'Imana, mu iterambere ry'igihugu, mu iterambere ry'u Rwanda, igihugu Imana yaduhaye. Ariko noneho uyu munsi twibanze ku urushako cyangwa se umuryango nka foundation y'iki kirimo gituma rutagenda neza. Ese kutagenda neza k'uru rushako bifite zihe ngaruka ku gihugu muri rusange? Ibyo ngibyo nibyo twagiye twumva bene data batuganiriza, batubwira uburyo babyumvamo. Ndabibutsa yuko nshuti bakunzi, namwe mushobora kugira uruhare muri ikiganiro cyacu kuri WhatsApp yacu, mwohereza ubutumwa kuri nimero yacu ya WhatsApp ari 078 346 15 ese ubona bimeze gute? Urushako rwacu rurimo rurahura n'ibihe bibazo bishobora gutuma igihugu kiri mu minsi iri imbere kishobora kuzahura n'ibibazo bikomeye? 0831615 niyo nimero yacu. Ushobora kohereza ubutumwa bwawe bugufi kuri WhatsApp icyo uvuga kuri insanganyamatsiko yacu uyu munsi. Mushuti bakunzi b'ikiganiro Inspiration on Sunday, nongeye kubakira muri saa yacu ya kabiri, aho turimo kuganira muri ikiganiro cyacu Inspiration on Sunday. Turimo turaganira nkuko twatangiye mbabwira ko turimo tuganira nk'urufunguzo rw'iterambere ariko mu ishusho y'urushako. Ese si mu Rwanda abakristo bameranye bate mu ngo zabo? Ese inkomoko y'urushako ishobora kuba ariyo ntandaro y'uko urushako rutakaba byatuma n'igihugu kibizahariramo? Ibyo ni bimwe batangiranye natwe mu isaha yacu ya mbere, bavandimwe Kayiranga Marcel na Makombeteo bagiye basobanura. Kayiranga, ni uwuhe mugambi w'Imana ushingirwa mu rukiko umugabo agasinya ivangamutungo muhahano risesuye, ivanguramutungo bigende gute? Ese mu rusengero padiri akomeze ashingire, pasiteri akomeze cyangwa ahagarike? Niba ahagarika se bizakorwa nande? Abashakanye babane bate imibonano? Inspiration bakomeze bayikure mu mafilime. Iki kibazo ni cyiza. Icyambere nicyo mperaho, uragira uti nuhe mugambi. Maze iminsi ndimo ndasoma Bibiliya, kandi igihe ndi mu bantu bemera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Maze iminsi numva ku maradiyo atandukanye, cyakora sindabyumva kuri Keti Radio. Maze iminsi mbyumva ku maradiyo atandukanye abantu bigisha ko Bibiliya ari ibintu abantu bahimbye. Ariko jewe nk'umukristo kandi nk'umuntu Bibiliya yagiriye akamaro, mfite ibimpamiriza ko ari ijambo ry'Imana. Icyambere ngiye kugihera ku cyo ngiye kuvuga ku rugo, kurushako. Namwe mu bigenzure murasanga koko hari ibintu Bibiliya itigaragaza neza ko atari ubuhanzi bw'umuntu. Bibiliya yahumetswe n'Imana, hanyuma yandikwa n'abantu babwirijwe n'Imana. Iyo dusomye umugambi w'Imana kuba abantu b'abana, dusanga Imana yo yarateguye kera abagomba kubana n'impamvu bagomba kubana. Usanga iterambere riza, abantu bagatangira ngo abantu ngo haraho abagabo babana n'abagore, ngo abagore bakabana n'abagabo. Bibiliya umuremyi yavuzemo uko abantu bagomba kubana. Yavuze ko abantu ba mbere bagomba kubana ari umugabo n'umugore. Iyo dusomye Itangiriro bice 2, ngiye kwifashisha Bibiliya. Itangiriro bice 2 uhereye ku murongo wa 18, reka nsome wa 18. Haranditse ngo, kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Hanyuma wasoma umurongo wa 24, kuko hagati aho harimo ayandi magambo abantu bakunze gusomerwa kenshi, ngo nuko Imana isinziriza uwo muntu, imukuramo urubavu, irukoramo umugore, ngo imushyira uwo muntu, ngo uwo muntu akangutse, ngo ararwitegereza, ngo aravuga ngo akanakara. Hanyuma umurongo wa 24 ukavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina,
akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Bibiliya rero hano ihita itubwira ko ntabwo ari umugabo n'undi mugabo, ni umugore n'umugabo. Kandi Bibiliya ivuze ikintu gikomeye, Imana ubwayo iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Hariho rero ikintu gitangaje cyane nagiye nkurikirana cyane, nanjye nakwitangaho urugero. Maze imyaka 10, uyu n'umwaka wa 14 ntangiye nubatse urugo, mbana n'umudamu wanjye, umukobwa n'abakundana. Uyu munsi tubanye neza. Niba hari abantu bafite urugo rwiza muri kino gihugu, ndi mu bambere rwose, ntabwo ndi kwirarira. Umudamu wanjye ndumva ari kunyumva, ari kuri radio, mabuko aranyumva ahantu ari, iwacu baranyumva. Nagize umugisha wo kuba mfite ababyeyi. Icyo navugaga ni kimwe, iri jambo rivuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Iri jambo abantu bashobora kwibaza ngo none se risohora gute ku bantu? Burya ijambo ry'Imana ntirisaza, rijya risohora. Icyo twari twavuze mbere ku muco w'Abanyarwanda, umusaza yasabiraga umuhungu. Kirya gihe cyaje kugera igihe urubyiruko rw'Abanyarwanda rwo muri za 50 na 60 kugeza hejuru gato ruza kuva iwabo rujya gukora. Ubundi mbere umuhungu yabaga iwabo mu rugo, akaba iwabo, akaba mu kirambi, akorera oya, yararaga no mu nzu ya se, kuko nta muhungu wemererwaga kubaka atagiye kugira urugo. Ubundi yabaga iwabo, n'umugeni yashyikiraga iwabo. Umugeni yashyikiraga iwabo mu rugo, nicyo bitaga gutahira. Nukuvuga nubwo tutinjiye cyane aho hantu ngo tumenye uko umugeni yazaga nuko yakirwaga, ariko hari impamvu yatumaga umusaza asabira umuhungu we, nuko yabaga iwe. Noneho rero igihe cyaje kugera, umusore arakura, Abanyarwanda batangira kwiga, bajya kuba ukwabo. Umuntu ahabonye akazi akaba ariho ajya kuba. Hanyuma icyo gihe ntabwo se yarakibireba ati umuhungu aramaze gukura. Umuhungu basigaye bajya gukubura, agatera amahane ku ivumbi rimujyaho. Oya, icyo gihe ntiyarari kumubona hafi. Icyo gihe rero niho abana b'Abanyarwanda batangiye kwirambagiriza. Icyo gihe niko byagenze, kuko naganiriye n'abasaza, nagize umugisha wo kuba mu minsi ishize umuryango umwe duturanye, ndabaramukije cyane, ntabwo mbavuga amazina, baradutumiye ise na nyina bagize anniversaire y'imyaka 50 babana mu nzu, bashyingiranywe. Narabikunze cyane kuko umusaza umaze imyaka 50 yubatse urugo yadusobanurira ukuntu yakunze umugeni we, adusobanurira n'impamvu byabaye ngombwa ko bo bihuza. Aratubwira ati gina kunzu no mukobwa akora ahantu mu iposta, reka mpavuge abantu twari kumwe tuhajya ubwo babimenye. Ati ndamurambagiza nkajya mpora mwitegereza, ati mu mutima wanjye mpita numva ndamukunze. Hanyuma mbona ko kandi dushobora kuzasazana neza. Noneho abaturanyi babo babahaye ijambo, babasaza bavuga uburyo babanye neza, narabikunze rero. Iri jambo rero risohora rite iyo umuntu, kuko turi mu isi noneho iterambere aho abahungu batakibi wabo. Iyo umusore amaze gukura, Imana ubwayo igirema muri twebwe gukunda, kuko biravuga ngo ni idutera gukunda no gukora ibyo ishaka. Imana niba yarakuremye yaguteganyirije kera uburyo uzabaho. Ibyo ni ukuri kwa Bibiliya, ni ukuri kw'imibereho dufite. Nta muntu n'umwe uyu munsi uvuga ko kuba ariho ari uburyo bwe yishakashakirije. Noneho rero Imana iguhuza n'uwo ishaka ko muzahura. Niyo mpamvu ugiye mvuga ngo nta wundi muntu ugomba kubyivangamo. Iyo Imana rero ibikoze, aba bantu bakarambagizanya, uyu muhungu akabanza kwitegereza umukobwa, mu bitekerezo bikabanza bikaza, kuko ugomba kwibaza ngo kuki imbere atari yarabitekereje. Hari abantu bo bagira igihe bati hari n'umuntu ukunda ariko yabyitegereza mu buryo bufatika agasanga ntiyari yakageze igihe. Urumva ukuntu urwo rukundo ruje, agasanga nta bintu bifatika, bati ntabwo nari nkwiye gukunda uriya mukobwa, iki ntabwo ari igihe cyanjye cyo gukunda. Ariko bikanga bigakura kugeza igihe azatobora agasura uyu mukobwa akamubwira ati nyamara ndagukunda. Bibiliya iravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Iyo umukobwa yemeye kwakira urukundo akavuga ati nyamara nanjye ndumva ntacyo bintwaye, bakatangira kwiganaho. Muri icyo gihe umwe akunze undi ntarabimenya, ntaranabimubwira, ariko bikagera igihe biboneka ko uyu muntu atakibashije kuba wenyine atarabimubwira. Uru rukundo ntirugikwiriye kuba urwo kwihererana. Iri jambo rirasohora ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Iri jambo ry'Imana abantu bajya bibaza ngo ryasohoye, kubera ko byageze igihe jewe Kayiranga mbonye ko ntashobora
kwicara ngo nicarane urukundo mfitiye Leoni, umudamu wanjye yitwa Leoni, kuko nasanze bitakwihanganirwa ko nguma kuru. Hanyuma ijambo rigasohora ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Niba rero iyi ntambwe igiye, abantu babanye mu nzu bubatse urugo bageze kuri no etape ivuga ngo si byiza ko Leoni aba kure ya Kayiranga, si byiza ko Kayiranga aba kure ya Leoni, bagira urugo rwiza. Kubera iki? Babanye hageze kuri ya etape Imana yavuze ngo si byiza ko aba wenyine. Kuba kure ye nta buzima buhari, kuba aho jewe ndi uriya mukobwa adahari nta buzima buhari, ni nkaho igice cyanjye kidahari. Burya abantu bajya bibaza ngo umuntu ngo abaje kuzuza undi, abantu bakibaza. Ejo bundi Makombe yatuganije neza, aratubwira ngo umuntu atarabanza kubijana kwijana ntabwo yakubaka. Ariko namaze kubona ikintu kandi nukuri, ugomba kuba responsible kuko niko Imana ivuga. Ariko iri jambo rijya risohora iyo abantu babiri bamaze kubona neza yuko bakeneranye, bigaragaye yuko umwe kuba ari kure y'undi nta buzima buhari. Kubaka ubuzima umuhungu ari wenyine, uriya mukobwa akunda adahari, biri kwanga. Aba bantu barabana kandi bazagira ubuzima bw'igihe kirekire, kuko niwa mugabo uzabona ajya mu kazi saa 11 ikagera avuga ati ndataha ryari njye kureba umudamu wanjye. No kuvuga kuri we kuba ahantu atari ntago. Niba abantu muri mu masaha y'akazi amwohereza ka mituyu aka SMS mumbabari aka SMS amubwira amahoro, mbega umeze ute? Narabikunze rero cyane. Mperutse kugira ikibazo, umusaza wanjye avunika bimutunguye, asitara kuri esikariye avunike gufa. Hanyuma rero tumujyana mu bitaro. Tumujyanye navuze ko nagize umugisha wo kuba afite ababyeyi, kuko hari impamvu nyinshi zari gutuma badahari. Ariko n'abakecuru n'abantu bakuze. Hanyuma igihe twari kwa muganga, nubwo twari duhari, turi kumwe n'umusaza tumuri hafi, bagiye kumubaga, yabwiye muganga ati ntimunkoraho umukecuru ataraza. Muganga ati se bigenze gute? Ati oya ntago twabivuganye ibyo, murindire umukecuru aze. Nukuvuga twe ntacyo tumaze. Abari abantu bafitanye amabanga tutazi, bari abantu bakundanye tudahari, bari abantu bafite ibintu. Buri umwe ashobora kuba ari hariya batumva ntago byagenda neza adahari. Ngaha rero ntibikwiye ko uyu muntu aba wenyine. Uyu niwo mugambi wa mbere w'Imana, kuko kubana ko abantu bashakanye babiri ni ikintu Imana yateguye. Ibona ko umuntu w'umugabo ashobora kugera imyaka runaka bikaboneka ko kubana wenyine bitakunda. Abantu benshi bajya babyibaza, ariko reka nkubwire si natwe gusa. Niyo wicaye tuvuge ubu tumaze gukura, ugahura n'umusore mwiganye yenda muri segonderi, mu kibazo cya mbere umubaza niba yarashatse. No kuvuga ko ibyo bintu ni ngombwa ko bibaho. Iyo atashatse, abantu batarashaka bashobora kumbera abahamya. Iyo umubajije hari n'igihe yakubeshya ko yashatse iyo utamuzi. Ati dufite abana babiri. Kubera iki? Kuko yumva ko kuba ariho wenyine ntabwo ari byo, hari ikintu kibura. No kuvuga rero urushako ruri mu mugambi w'Imana. Ikindi cya kabiri kigaragara umugambi Imana yari ifitiye urugo, kuko ubu Imana iraruteguye rurabaye. Ariko rumaze kuba hari icyo Imana ishaka. Iyo dusomye mu gitabo cya Malaki ibice 2, ubwo ndagira ngo ngeri igihe mpe abandi umwanya, ndagira ngo nkoreshe Bibiliya nsome. Iyo dusomye mu gitabo cya Malaki ibice 2, ngiye nkunda kubwira abantu ko Bibiliya ibintu byose yabivuzeho. Niyo mpamvu ngiye mvuga yuko atari ubukorikora abantu bagize. Bitari ibyo abantu bari kujya bagira uburyo bakora, bagenda bayivugurura, bakavuga ati hari ibintu twibagire ko twongere tubishyiremo. Ariko ibintu byavuzwe kera. Bibiliya mfite hano niyo muri 59, 1959. Ibi bintu ndi gusoma niho byagiyemo birandikwa. Bishoboka kuba yari nashyizwe, iyo ni yavuye kuri Luisego, ariko ushobora gusanga na mbere hari izindi version, ariko iyi ni ya 59. Iyo nsomye ni nshyashya bari kuvuga ngo Bibiliya ijambo ry'Imana, mbisangamo. Bivuze ngo rero ntago ari ubukorikori bw'umuntu. Abantu tubyumva, abantu turimo turavugana kuri radio, rwose mumfashe kuko turi mu minsi inyigisha ari nyinshi. Umuntu ukubwira ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana uzamuha ibimenyetso. Dusome rero Malaki ibice 2. Mu gitabo cya Malaki ibice 2, iyo uhereye ku murongo wa 14, uhereye ku murongo wa 10, titire iravuga ngo n'ibyaha by'abantu b'Imana, hasi yakandikwa ngo n'ibyaha byo mu ngo. Urumva ko ingo zavuzweho. Iyo uhereye ku murongo rero wa 14, usanga handitse ibintu Imana irimo iragaya abantu bagize ikibazo mu rugo. Kuko njyewe nateguye umushinga, niko Imana ivuze. Umushinga wanjye none wagize ikibazo. Ni byiza ko abantu babwira ikibazo hano cyavuye.
haranditse umurongo wa 14 ngo nyamara mukabaza muti impamvu ni iki? Impamvu nuko Uwiteka yabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganije nubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano. Umurongo wa 15 ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari ifite umwuka usagutse. Icyo ni ikibazo. Hakandika ikindi kibazo ngo icyatumye irema umwe ni iki? Ubundi mwe mwibaza ko ari iki? Kuki Adamu Imana itamuhaye abagore batatu muri Edeni? Imana nikiri kubaza abantu. Babwira ngo ese ntiyaremye umwe? Ruriya rubavu nafashe nkakoramo umugore umwe sinari gukoramo 10 iyo mbishaka. Ariko iravuze ngo mbese ntiyaremye umwe nubwo yari ifite umwuka yisagutse. N'Uwiteka uri kuvuga. Mbese mwe mwibwira ko impamvu naremye umwe ari iyi? Dore igisubizo rero. Noneho abakibaza dore igisubizo bahaye. Iravuze ngo nuko nashakaga urubyaro rwubaha Imana. To nukuvuga Imana izi neza ko urubyaro ruvuye ku bagore benshi ntabwo rushobora kuyubahisha. Rugirana amakimbirane. Rurarwana. Mwaravuga ngo giye uriya ntabwo duhuje mama. Uriya ntabwo duhuje mama. Ntabwo washobora kuba umutekano mu rugo. Imana ngo impamvu yaremye umwe kwari ukugira ngo ibone urubyaro ruyubahisha. Hanyuma hasi hakandikwa ikintu gikomeye ngo nuko rero murindi imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe. Umugore wo mu busore bwawe. Umugore wagize bwa mbere. Umugore wabwiye isezerano bwa mbere uti nzabana nawe akaramata. Umugore waganirije nawe nta wundi muntu hari. Kamubwira uti ndagukunda umutima wanjye wabaye amakara. Ariya abahungu bavuga ibintu kibaza ngo wabaye amakara warashiririye. Ariko tekereza uyu muntu wabwiye ko umutima wabaye amakara. Buriya rero tugomba no kubintwari. Ugomba guhagara ku ijambo wavuze rwose. Uratekereza umuntu wamubwiye ko umutima wabaye amakara, kutaryama dahari, kutasinzira. Uyu munsi ugomba kwibukira isezerano. Ugomba kwibukira isezerano. Umuntu w'umugabo burya nicyo n'abantu bakera bahuriragaho cyitwa igihango. Burya tuba tugiranye igihango. Isezerano Imana ivuze hano ntabwo ari isezerano rya padiri na pasiteri. Ni isezerano ryanjye n'umugore wanjye. Hanyuma iravuze ngo nuko murindi imitima yanyu kujya mu mutariganya umugore wo mu busore bwanyu kuko nanga gusenda ni Uwiteka avuga Imana ya Isiraheli. Amen. Ibi bintu birakomeye maze iminsi ndimo ndasoma igihe niteguraga kuganira kuri no topic. Mbona yuko Imana yateganyije urugo ruzaramba. Imana ntago yateguye urugo rw'igihe gitoya, urugo ruzamara imyaka 2 ngo yigerageza. Imana yateguye abantu bazabana karamata. Impamvu yo kubana karamata irahari, turaza kureba hasi uburyo abantu babyitwaramo kugira ngo bayigiremo. Ikibazo cya gatatu Prince yabashije yavuze ati turabigenza dute? Iri sezerano abantu barimo barakora ivanga n'icyo abantu bahitamo ni Imana yabivuzeho nabyo. Ndimo ndasoma itangira ibice 3 umurongo wa 16. Mu itangira ibice 3 mubona ko aribwo Adamu na Eva nubwo Imana yari yarabahuje ariko Satani yaje kubivanga batera gucumura. Banyuranya n'amategeko Imana yari yabahaye. Ariko kubera ko intangiriro yo gucumura kandi tugomba kubivugisha ukuri yari yaturutse kuri Eva. Kuko niwe Satani yashutse aramubwira ati Imana yarababeshye. Nawe rero kubera ko Imana ibivuga ataranahari buri Imana ibivuga iyo mbitekereza nsanga Eva atarahari kuko yabibwiye Adamu. Ntabwo yabibwiye Eva. Niyo mpamvu yamburije kurya kuri kiriya giti burya yaramubeshye Imana. Hanyuma umurongo rero wa 16 bice 3 Imana ibwira Eva aya magambo. Niyo nshaka kuvuga kuyo tujye kuri kiriya gice turebe ubundi umutungo nukubera icyo uvangurwa ni ikiye kibazo Imana yabiteguye iteyo. Iyo dusomye itangiriro y'ibice 3 tubona amagambo ameze atya. Ndifuza ko abantu bakurikira bajya bagira amatsiko yo gusoma Bibiliya hanyuma tukarutaho kungurana kuko uko igice cya gatatu cyose kivuga inzoka yoshya Eva. Ariko umurongo wa 16 Imana ije ngo ibwira Eva iri jambo kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzagwiza umubabaro cyane, nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara ubabara, uzajya ubyara abantu babara. Ariko ubu si ijambo ry'Imana ra. Uwabaza abadamu bari kunyumva ubu si ijambo ry'Imana. Hari umudamu wari wabyara atababaye, hari umudamu wari wabura kugira ibibazo afite inda. Ibi ni ibintu byahanuwe kera. Yewe iyo ndimo ndabireba mfite umudamu nanjye yamona ukuntu inda ibarya agashishimura imyenda kababara kikomeza kamera te
ariko hari isezerano rindi ryavuzwe ngo abagore bubaha Imana izajya ibaha kwihangana muri ibyo bihe. Imana ni nziza irahana ariko igera igihe ikanababarira. Ariko Imana ibwira Eva ngo uzajya ubyara ubabara, ivuga ijambo rimwe rero hakurikiraho ngo kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara. Aha hantu niho rero nshaka kuvuga kugira ngo turebe uyu mutungo urasaranganywa gute. Iyo Bibiliya yo tuganira nayo itubwira ko nta gusaranganya umutungo kubaho. Bibiliya itubwira ko kwifuza k'umugore kose kuzaherera ku mugabo. Uyu munsi nababwira ko abadamu bose bubaha Imana bazi kwiringira ari itegeko kandi bararyubahiriza. Ibi bintu byaje byagenda ngo abagabo barangana n'abagore, namaze kwitegereza n'umudamu ukorera umushahara niyo waba urutu w'umugabo nta na rimwe ajya yumva ko byagenze neza atakoze no kuyu mugabo. Naravuga toya oya nta mafaranga dufite kuko umugabo niwe wagenewe gutunga urugo. Umugabo niwe wagenewe gutunga urugo. Ingo nyinshi zijya zigira ingorane kuko zitamenye irihame. Iyo umugabo yibeshye abana n'umugore ukora nawe akora akabwira umugore ati umugore wanjye ndumva nifuza ko twategura iterambere, ndashaka ko amafaranga yanjye nyipoteka muri banki tukubaka inzu, hanyuma wowe uzasigara utunga urugo, uzarera abana, uzabarira ishuri, uzanshakira transport ngende. Aho ni ingorane zitangira kuvuka kuko uyu mugabo asigaye nta faranga afite. Kandi umugore mu buryo aremye ntabwo aremye mu gutunga urugo. Burya ashobora kurutunga ari wenyine kuko iyo uri wenyine Imana iguha imbaraga za babiri. Abantu bagomba kubyumva. Hari abadamu bagira ingorane zo kuba bonyine, ariko icyo gihe Imana iguha imbaraga za babiri ugatunga abana nk'uko nta wundi muntu uhari, nta wundi muntu wo kurebaho ubuhari. Ariko igihe umugabo ahari ingorane nyinshi zisenya ingo zijya ziva ku mutungo kuko abantu batamenye iri hame ry'Imana. Kuko icyo gihe umugabo aratangira ati ndashaka transport yo kujya mu mujyi, ariko wowe uzajya birirwa nta mafaranga ufite ngo urashaka yanjye. Kubera iki? Ararengana. Ntago umugore wawe ari mubi. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo kwifuza kuzaherera ku mugabo, kandi n'Imana yabivuze ntihinduka. Kandi Imana irangije iravuga ngo nawe azagutegeka, azagutwara. Gutwara ni ukuba umutware, ni ukuba gutwara. Hano ntago Imana yavuze ngo azagutegeka, yavuze ngo azagutwara. Azaba umutware wawe, azaba ari uyobora ibintu. Umutware burya arayobora, ashyira ibintu muri gahunda. Ngiyi rero ijambo ry'Imana. Abantu benshi bajya bagira ingorane ry'unganira n'umugabo ngo oya ngo nyefite umugore mubi yarananiye, amafaranga ye sinza hayashyira. Ntabwo ugomba kuyamenya. Reka mbabwire ikintu gihambaye. Nuko Bibiliya yavuze ngo bagabo mugire ubwenge mu byo mugirira abagore banyu. Niba dushaka gufasha abadamu bacu dukwiye kubafasha uburyo tubafasha mu by'Imana yabageneye gukora. Niba wowe ushaka gutunga urugo neza, ahubwo wari ukwiye gusaba umugore amafaranga yakaba ariyo bipoteka, wowe ukazatunga urugo kuko uzabishobora, nta n'ingorane zizabaho. Abantu benshi bajya bibaza ngo kuki iyi ngo nyinshi umugabo akora wenyine umugore adakora ziba amahoro zikagubwa neza, ariko umugore yabakora umugabo adakora zigatandukana. Impamvu nta yindi ni yuko umugore atageneye gutunga urugo. Hagombye kubaho uburyo abantu boruganiza ibintu. Nigeze reka mbaha akantu gasekeje kamwe. Nigeze njyana n'umudamu wanjye, twari tukira abafiance, twari turi abageni, dusuye abantu bo mu muryango w'umugore wanjye. Arimo arabyumva ndabizi kuko ateze amatwi radio. Hanyuma tujyayo, ndagira ngo mbereke nyine uburyo ijambo ry'Imana rimeze. Ntabwo ijambo ry'Imana rihinduka. Tugiye ariko niwe waruza aho tugiye gese nari mpazi. Noneho kandi muri telefone yanjye nge nta mafaranga yo guhamagara nari mfite, ariko iye yararimo. Hanyuma turayoba, akambwira ati n'uyu muhanda tukawuca. Icyo gihe nta modoka twagiraga, tukagenda n'amaguru tukagera ku wundi. Ati ariko tufata uyu. Ambwira ariko ufite amafaranga wafashe telefone ukabahamagara ukababwira ko twayobye bakatuyobora tuyenda hasi. Kongera kagenda tugera igihe rwose turatakara burundu. None ndamubwira nti wakabyarawe nshuti yanjye, mbabarira fata telefone, hamagara aba bantu babwire ko twayobye baduhamagare. Aho kubahamagara babipa. Ntuke kubera icyo bipye bahamagare. Amaherezo arabahamagara. Umuntu twari tugiye gusura ni mwene wabo, giye ntago mpazi, afata imodoka za kudushaka asanga twayobye cyane, tugeze ahantu kure rwose. Aratujyana ariko nta nibaza no ariko madam tumvikane. Kuki buri utamuhamagaye hakiri kare? Kubera iki? Ntiyasubije ikibazo, ariko giye nahise mbona impamvu ko atashaka kumara inite.
buriya umudamu mushobora kunyagiranwa niba wowe nta mafaranga ufite mu mufuka mwabuze taxi kandi mwafata taxi voiture ariko kuko imana yaduhaye abadamu ngo batwuzuze reka mbivuge neza abadamu ni umugisha kuri twe buriya umugabo muri gahunda ye ntabwo harimo kubara ibintu birebire iyo umuntu muhuye akakubwira ko ipantaro 5 uhita wishyura umudamu iyo bahuye amuha 1,000 umubwira ati 5 byose ni 1,000 bakaburana bakageza ku 5 wowe isoni zakwishura hano kuko imana yamuremanye gucunga umutungo w'urugo umugabo yazanye imana nicyo ngicyo yakoze no kuvuga ubundi umuntu aramutse atinze mu busiribateri igihe kirekire ntashobora gutera imbere hanyuma rero iki ngiki nakivugaho yuko umutungo noneho nta mpamvu yuko umugore n'umugabo bakundanye bizeranye bagiranye amasezerano nta wundi muntu hari ko bashaka kubana karamata basezerana ivangura mutungo nta mpamvu ihari nimwe yuko bavuga ngo tuzavanga umutungo w'umuhahano gusa nta mpamvu nimwe ihari ahubwo bakwiye kugira ivangamutungo risesuye sinzi ko ari uko baryita ariko ntekereza ko ari ivangamutungo 100% ku buryo umutungo wanjye ni wo wawe ibyanjye nibyo byawe nta kintu dutandukanyije gihari merutse kuganira n'umuntu w'umugabo wambereye intwari ambwira uburyo yagize ibibazo hanyuma biramugora agera ku gihe cya divorce ageze ku gihe cya divorce umudamu aragenda ati jewe ndashaka ko tugabana umuntu atwara ibyo ndatwara ibye umugabo ahita avuga ati reka da abacamanza bamuha ijambo ati jewe nge sinzagabana n'umugore ibintu nashatse n'iby'umugore wanjye n'abana banjye niba we yumva ari ukugabana niba bitware nge nzashaka ibindi abacamanza babifata bati jewe nta kibazo mfite umugabane wanjye twe twasezeranye byose ko ari byacu aho kugabana rero naguma nibi bintu nibye n'abana nicyo nabishakiye abacamanza baba umwanya batoye mugende mwicare mubanze mwongere mu bitekereze neza turabona gutandukana mutarabipanga abantu baragenda ariko ikintu gitangaje nuko amaherezo baje kubona divorce ariko umugore yegukana ibintu byose ko umugabo niko yabishatse hanyuma ingorane rero ihari ni iyihe kuri wa muntu wamaze kwegukana ibintu byose icyambere ntiyemere kubigurisha kuko ni iby'abana nawe cyakabiri ntiyemere kubishakira mu undi mugabo urumva rero umugabo yabaye intwari ikomeye ikindi kintu gikomeye ibi bintu kuko bikiri umutungo w'umuryango icyari cy'umuryango ntugisenye abazungu bavuga berceau familial nta gusenye berceau nta gusenye twavuga icyari kuko burya urugo rwacu ni icyari nkuko inyoni igira icyari ishyiramo amagi yayo nayo igatahamo burya nabivuga neza ntago naba ntukanye ndabizi ko mufite amazu meza nanjye Imana yarayimpaye burya rwa rugo rwacu reka kuvuga inzu utaza kujya untutse inzu rwa rugo rwacu ni icyari cy'umuryango ndumva ababyumva bumva kinyarwanda nanze gukoresha indimi z'amahanga turimo turumva n'abanyarwanda ngira ngo babyumve mu kinyarwanda urugo rwacu ni icyari cy'umuryango iki cyari cyacu tukibanamo n'abana n'umugore ntabwo ari yanzu ndi kuvuga ni family ubwayo umuryango ubwayo ni icyari cy'umuryango abazungu bavuga ngo ni berceau familial niba tuyisenye tuyigabanyijemo kabiri irashwanyuka ariko igumya rimwe iraguma ikabaho kukomeza kubaho kwayo hari amahirwe menshi yuko amaherezo izongera igasubirana neza abayitahamo bakayijyamo kubera ko ibintu birahari biraho ntacyo bizaba ariko abantu benshi bahisemo iri vangura mutungo bagatandukana umwe agafata uwe ndagafata uwe umwe ayitagurisha uwe n'udakagurisha uwe ukazasanga abantu mu minsi izakurikira nta kintu bungutse icyanyuma rero kugira ngo nsoze ndavuga ku kibazo Prince yabajije ati kubijyanye n'amabanga y'urugo rero abarundi bavuga ngo n'amabanga y'urugo cyangwa se ibijyanye no mu buriri abantu babigira ingorane zikomeye ariko giye nkibaza abantu bari kutwumva kuri radio ndibwira ko harimo abagore n'abagabo ibi ni ibintu bundi naho umuntu yakubwira ko hari amasomo yabitangira ntabwo yabona yaguhahagije kuko nawe umwegereye wasanga iwe mu rugo uko babikora kuwa mbere atari ko babikora kuwa kabiri cyumweru gishobora gushira bitari kugenda neza ikindi kigazashira bigenda neza biterwa nuko abantu babiri babyumvana kimwe uko babikundanyemo uko babyifuje bombi iki ni kimwe ariko Bibiliya yavuze iki ni nacyo nsorejeho imigani igice cya 30 umurongo wa 19 Bibiliya ntago yavuze ngo uzigane uzarebe televiziyo uko ibikora uzitegereza uko igitabo wagisomye za nkundo zidashoboka Bibiliya yavuze ngo hari ibintu bitajya byigwa dusome Bibiliya imigani igice cya 30 hanyuma me abandi umwanya hari ikintu nkunda
umuntu uvuga rwose ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana rwose ntabwo mfatanyije nawe abyumvira aha, ntabwo mpuje nawe, kuko yewe ntayifite ubanza narwara, kuko ibintu byose birimo. Bibiliya igice cya 30:19. Bibiliya iki gitabo cy'imigani cyanditswe n'umugabo w'umuhanga witwa Salomo. Imana yahaye ubwenge bw'igitangaza, abantu bakajya batera intambwe bakajya kumushaka ngo bumve icyo Imana yashyize muri we. Igice cya 30:19 handitse amagambo akomeye. Haranditse ngo umurongo wa 18, reka bari udutangiraho, ngo hari ibintu bitatu bitangaza bindengaho, ndetse n'ibine ntazi. Wamwumvishe ko avuze ko atabizi, nubwo ari umuhanga ukomeye. Imana yabwiye ngo mubakubanjirije no mubazaguheruka nta uzagira ubwenge nk'ubwawe. Waravuze ngo hari ibintu bitatu bintangaza bindengaho, ndetse n'ibine ntazi. Umurongo wa 19, icya mbere n'ubwenge bw'igisiga mu kirere, uko kigerayo kigahagarara ntigihanuke, nta moteri gifite. Salomo aracyitegereza abona bimurengaho ntabizi. Icya kabiri n'ubugenge bw'inkuge mu nyanja hagati, kintu gitumiriya nkuge iguma hejuru y'amazi ntitebere ngo ijye hasi, kandi umuntu aramutse agiyemo yahita amanuka nk'ibuye, ni igiki biramucanga. Icya gatatu n'ubwenge bw'umugabo ku nkumi. Hanyuma icya kane sinkivuga kuko cyo ni kibi ntago nagikunze, ngo n'ubugenge bw'umugore wa maraya, uburyo atereta, uburyo areshya umuntu akamutwara, kuko nabwo yabonye bitangaje. Kuko Salomo ni umwe mu bantu bagize ingorane zo kugira abagore benshi. Ni guturiye mugore yanwaye kuko. Noneho ibi bintu birahambaye, ariko ikintu navanyemo kimwe gikomeye n'ubugenge bw'umugabo ku nkumi. Ibi bintu birahishe, nta wabivumbura, nta wabyigisha abandi. Uzakubeshya ko yabikwigisha azaba ari kukubeshya, kuko nawe umubajije ngo ibyiza kurushaho ry'ibi, yakubwira ati mva ibyo kuwa mbere mwanza byari byiza di, hako buri byo kuwa kabiri ibyo byari byiza ra. No kuvuga rero ibi bintu, senga Imana, winginga Imana, kandi gikuru ukunda uwo mubana ku rwego rugeraho wumva kuba dahari ntacyo bikumariye, kugira ngo wuzure nuko abahari, ibindi byose bizagenda neza. Imana ibahumugisha. Urakoze cyane umuvandimwe Kayiranga. Ibintu atubwiye ni byiza cyane kandi bifitiye umumaro ababyubikurikije, hari icyo byatugezaho. Makombe, twihuse, nizihe nyigisho ushako? Ndatekereza ko ni ibintu byinshi twavugaho, ariko ndashaka kuvuga ku kintu kimwe, kubera yuko ndabona nk'iminota yatugendanye. Nkavuga nti rero ibintu birimo kwigishwa mu madini kenshi ni bagore mugandukira abagabo banyu, nkuko Bibiliya y'Ikinyarwanda ibivuga, tukabisoma bagore mugandoke. Ibyo ngibyo bikaba bivuze ngo icyo umugabo avuze ujye uba yes man, jya wikiriza. Ibi ngibi ntabwo ariko Bibiliya bivuga. Urwandiko rwa mbere rwa Petero, iyo usomye igice cya 2:15 havuga ngo mugandukire ubutware bwose bw'abantu kubw'umwami wacu, naho yaba umwami, kuko ari we usumba bose ugakomeza. Ariko wamanuka ku gice cya 3 cy'urwandiko rwa mbere rwa Petero, ku murongo wa mbere havuga ngo namwe bagore wirinde niwumva ijambo namwe bagore, jya ubanza usome mbere yaho icyo bavuze, ngo namwe bagore niko nuko mugandukira abagabo banyu, kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo, nubwo baba ari nta jambo abo bagore bavuze. Ahangaha rero iyo usomye ku gice cya 2 kirangira, niho umenya urugero nibwo usobanukirwa kino cyanditswe, kuko baravuga ngo namwe bagore. Mbere yaho haravuga ngo Yesu, batanga urugero rwa Yesu ngo yihanganiye imibabaro yaciyemo, yikorera ibyaha byacu abijyana ku musaraba. Ntiyigeze akomporeninga, ntiyigeze yitotombera ibi bintu. Hanyuma wagera hepfo akavuga ngo namwe bagore nuko. Bibiliya irabwira abagore ngo namwe mumere nka Yesu. Ahangaha hari ikibazo ku mugabo. Imana irabizi ko umugabo icyo kibazo gifite. Umugabo afite imbaraga mu magufwa, naho umugore afite imbaraga muri karakteri,
cyangwa se mu mimerere ye, mu miterere ye harimo kwihangana nk'ukwa Yesu. Ibi ngibi ni ibintu Imana yaturemeye kugira ngo umugabo, ubundi kera iyo urugamba rwateraga abagore basubiraga inyuma, abagabo bakajya imbere, kubera yuko habaga hateye n'ubundi abagabo babaga bafite imbaraga mu magufwa. Ahangaha ntabwo nshatse kuvuga ngo abagabo ntidukoresha ubwonko, ahubwo imbaraga zacu zijya ziza mbere y'ibitekerezo, zikaba arizo zikora mbere. Imana rero ibirebye aravuga ngo ibi ntabwo ari byiza, umugabo yaziyangiza, reka muremere umufasha umukwiriye uzajya ukoresha ubwenge cyane kurenza imbaraga. Aravuga ngo none umugabo afite imbaraga mu buyobozi, agenda mbere, naho umugore afite imbaraga mu gusohoza icyo ubwo buyobozi bwateganyije, bwatekereje, bwarose cyangwa se butekerejeho. Ibi ngibi rero iyo ubyitegereje usanga iyo submission cyangwa se yield ni ijambo tutarasobanukirwaho neza, abantu barimo kwigisha ariko bakabyigisha nabi, ngo ni muganduke. None uko bakomeza bavuga ngo muganduke, pasiteri wacu yajya agatanga urugero rw'umugore, umugabo yakubitaga akamukubita, umugore akamutekera ife. Ahangaha ukibaza bagore muba ariko mumere, nibajya babakubita mu batekere neza. Mu by'ukuri ibi ngibi ni nka selfishness, niyo kuba nyamwigendaho. Noneho abagore tuze tubakoresha uko dushatse, bo bihangane. Ahangaha ndagira ngo mbibutse umugore witwa Abigail yari afite umugabo witwaga Nabali, bisobanuye ikigoryi, yari umugabo w'ikigoryi. Ariko ukuntu yamugaruye yamugaruriye ubuzima bwe atarabimubwiye, Nabali ntiyanabimenya. Ibi ngibi ni izindi nyigisho twatwara umwanya muremure. Ikintu nshaka kuvuga ni iki: ntabwo Bibiliya ivuze ngo abagore muganduke mumere nk'abacakara. Bibiliya iravuze ngo nimugandukira abagabo. Ni nk'uko umugabo yaba yinjiye yikoreye firigo, ukaba uhagaze mu nzira, va mu nzira ayinjize mu nzu. Ni ukuvuga ngo iri jambo submit cyangwa se yield bijyanye n'ubuyobozi. Umugabo niba ari umuyobozi, mugore mubererekere, kuko ni nk'intare itontoma. Yihorere yitontome, nurangiza uza kumugaburuza impano yawe yo gushyira mu bikorwa ibyo amaze kuvuga. Ariko ntabwo bivuze ngo umwe ni umutware hejuru y'abandi. Nigeze gusura umugabo w'inshuti yanjye, turaganira gutya, nitegereza mu rugo rwe, nabaza mu rugo iwanjye, turaganira. Ariko igihe kiragera, nari mfite umwana w'uruhinja, njya kumuhindurira diaper. Ngiye guhindura umwana, umugabo w'inshuti yanjye twareranywe yicara mu ntebe, biramucanga, amara umwanya atavuga. Bigezeho aza kubyatura, tugiye ku meza, aravuga ati ariko ibintu mbonye ahangaha birandenze, kandi wowe tewo ndakuzi, uri umuvugabutumwa, twavuganye ubutumwa igihe kinini, ntabwo nari nzi ko uteye gutya. Avuga amagambo menshi natwe tujya turumirwa, ariko si uruhu uravuga ibiki? Wowe umuntu w'umugabo ahindura umwana? Ndamubwira nti muri tekinoloji tugezemo, madamu afite akazi, nanjye mfite akazi. Ninde wavuze yuko inshingano zose ari iz'umugore, umugabo akicara ku ntebe akirebera televiziyo? Noneho mbona asa naho abyakiriye, ariko ntiyabyakira neza. Ngiye kumusura iwe, ubu ngubu aba muri Amerika. Ni ukuvuga ngo nagiye kumusura iwe muri Amerika, mu rugo abamo. Nicaye, umugore nyine arimo arakora ibintu byose, arimo arita ku mwana, jyewe bangiza umukozi w'Imana ukomeye cyane. Twicaye aho ngaho nk'abagabo turavuga, abagore bakoze barushye bakiva ku kazi bajya guteka, bahindura abana iki. Noneho ndangije kurya, nterura isahane njya kuyoza. Ibyo bintu ntabwo nari ndimo kubitekerezaho, ni uko mu rugo iwanjye ariko bimeze. Noneho impamvu nkora ibi bintu ni ukoroshya akazi kari mu rugo, kugira ngo habeho functionality, urugo rukomeze rugende neza. Bose abagabo twari kumwe n'abagore bose ibyo bari bafite babishyira hasi, baranyitegereza. Ngarutse ngira ngo nakoze amahano. Barambwira bati se mu rugo iwawe ni uko bimeze? Ntibikise wiyogereza amasahani? Ndavuga nose ndamugaye, kuki ntayiyogereza?
bavuga wabitekereje ute nababwira muri tekinoloji tugezemo mu gihe tugezemo ntutekereza urakora noneho maze kubivuga abagore baranezerwa ariko abagabo barababara kubera yuko nsa n'uwambuye ubutware niko bibwira nsa n'ubasuzuguje nanjye ndababwiye ntariko bitinde bitebuke muzabimenya namwe muhinduke nimudahinduka ingo zanyu zizasenyuka kuko abagore ntabwo bafite imbaraga zo gukora ibintu byose umugabo yicaye ahangaha rero ntabwo ndimo kubwira abagore ngo mushakishirize imbaraga zanyu muri gender uburinganire nimuzishakishe muri karakteri zanyu Imana yabahaye kuko abagabo niba hari ikintu batarumva ntabwo abagabo baremewe kwicara bumva abagore bababwira icyo gukora ahubwo abagore baremewe kumvisha umugabo ibintu ushaka kumwumvisha kandi utavuze bivuze ngo umugabo aravuga ni impano y'ubuyobozi iyo umuntu ahagaze imbere ari umuyobozi Bibiliya tubwira ngo nubwo yaba ari ikigoryi tujye tumwubaha tunamusengere dukurikize ibyo avuze kugira ngo tutica icyo bita chain of command ni ukuvuga ngo hariho nyumba kumi mukuru w'umudugudu hakabaho uw'akagari ukazamuka mu murenge izo ni inzego ugenda ukurikizaho ukageza ku mutoza w'ikirenga ahangaha rero muri leadership zose mu buyobozi bwose ibingibi biriho ugomba gutangira umenya position yawe wubahiri hejuru gutyo ariko ubundi turaringaniye ntabwo turinganiye muri responsibility turinganiye muri valeur dufite agaciro kamwe nicyo gender ibereho uburinganire ni ukuringanira mu gaciro ntabwo ari ukuringanira muri responsibility ibingibi rero birimo kwigishwa mu rusengero bagore mugandukira abagabo ntabwo ari cyo Bibiliya irimo kuvuga ntabwo irimo kuvuga ngo muhinduke abacakara irimo iravuga ngo mwibuke chain of command mwibuke inzego z'ubuyobozi mumenye uko muzitwaramo ariko abagore bafite imbaraga zikomeye cyane ntekereza yuko hari naho zijya kurusha nk'iz'abagabo kuko izabo ziri mu bitekerezo izacu ziri mu maboko iyo rero abantu bakundanye izo zose zirafatanya zikubaka rwa rugo Kayiranga yahoze avuga hanyuma reka ndekera aho ngaho kugira ngo umwanya tutawumara tutumvise na za nshuti zacu Imana ibahe arakoze cyane kugira ngo twihute nagira ngo twihute noneho twumve n'ibitekerezo by'abatwumva Kayiranga atubwire ese uhereye ku byo watangiye uvuga gusaba no gukwa muri iki gihe muri u Rwanda rw'uyu munsi bikorwe murakoze yewe numva maze iminsi ngira umugisha wo kuba ubu mumbona zigahimba n'umusaza mukuru ngenda nkasabira abasore bose bacu tukagira ibihe byiza maze kubona rero ko ibintu byo gusaba no gukwa ubundi ku bwanjye uko mbyumva ariko ngendeye no ku muco hari yakwiye kubaho urwego runaka usibye ko numva rutakwinjira mu bintu by'imibanire ngo bategeke umuntu ngo nukwa uzabigenza utya ariko numva ababyeyi twebwe kuko nanjye maze kugira abana bakuru umukobwa wanjye mukuru ari kwiga mu wa 2 secondaire mu minsi mike buriya nawe azaba umudamu je numva twari dukwiye kugera ahantu tujya kuri cya kintu Makombe yageze gukomozaho inkwano ntikwiye kuba ikiguzi ikwiye kuba ishimwe ry'ababyeyi ariko cyane cyane ikaba ikimenyetso kuko burya impamvu abanyarwanda bakwaga inka kwari kugira ngo bajye bibuka ko umukobwa wabo yakowe byabaga biraho bikaba ikimenyetso cyiza kiraho ntabwo ababyeyi bifuzaga kumara umutungo w'abana ahubwo bifuzaga bo gukusanyiriza hamwe ngo bubakire abana iyo urimo urakurikira ni ku Rwanda rwari rumeze ni ku muco wari uri ntabwo rero uyu munsi uko biri gukorwa numva ari byiza kuko hari ahantu giyewe nigeze njya nsanga gusaba irembo bari batumyeho ko uza gusaba irembo azana inka yifata rembo ntabwo ari inka twazanye amafaranga kandi amafaranga yari ayagura inka noneho tekereza uwo musore watse amafaranga yagura inka yo gusaba irembo no kuvuga ibihumbi byibura 300 hanyuma yazaza gusaba no gukwa ukamubwira rwose ko inkwano ukeneye ari 2 miliyoni. Icyo rero ni ikibazo cya mbere gikomeye ariko ku ruhande rw'ababyeyi nabo hari igihe mbagarukira nkabumva niyo mpamvu ushaka ngo tugende ku mpande ebyiri turebe uruhande rw'abageni b'icyo bakora tunarebe n'uruhande rw'ababyeyi rw'ababyeyi n'urwo
ni urwo kumva ko icya mbere tugendereye no kugira ngo umwana azagire urugo rwiza muri wa muco w'ikinyarwanda wacu tumuhe indero zikwiye tumwigisha ibihagije bizatuma yubaka urugo ruhamye kandi bitazatuma tumukurikira kumwigishirizayo kuko nagera yazaba yageze iwe kubyinjiramo nk'uko Makombe yabivuze akenshi ni ukubisenya ubundi bavuga ngo urugo ni urwa babiri ntabwo ari urwa bane noneho twebwe niturangiza uruhare rwacu igikurikiraho imiryango ibiri yari kwiye kuvugana iti ko aba bana bagiye kubana tubafashe iki icyo ni kimwe iki ngiki gikunze abantu bagera igihe bagera ku rwego ruvuga ngo uyu musore wacu turumva yareba uburyo yadukwera ikimenyetso kivuze ko umukobwa wacu yahagurutse iwacu ibyo byakwigwaho abantu babireba ariko hari ababikora maze kubona ko harimo iterambere rikomeye mu bintu byo gusaba abasore n'inkumi nabo hari icyo nabasaba umukobwa arajya gushyingirwa akamera nk'usahuye iwabo rwose ugasanga aherekejwe n'ibintu bya miliyoni 5 ndetse hari n'utegeka iwabo gufata ideni muri banki ngo bamuherekeze kugira ngo abandi uko bagiye bariko nawe agenda kubera yandi yabyize ibi bintu nabyo birangiza kuko umubyeyi nawe aravuga ati ibi bintu uri kunsaba byagombye kuva ku y'umuhungu yaduhaye no kuvuga umuhungu arakwa byinshi kugira ngo umukobwa azatahane byinshi iki rero ni ikibazo gikomeye kigomba kwiga kuko kirasenya umuryango nyarwanda niba umukobwa avuye iwabo atishimye akaba atahavanye umugisha kuko umugisha niwo kintu cya mbere yagombye guhagurukana ahagurutsa aruhije umuryango urarakaye nubwo watashye ubukwe ariko ntabwo wishimiye bati umukobwa wacu yatubereye rwose umwana mubi nta mugisha atwaye iki ni kimwe ikindi umuhungu nawe aravuga ati aba bantu baranduhije banciye amafaranga ntari kubona ibyo bintu rero tugomba gusobanukirwa impamvu turebana no kugira ngo bazagire umumaro ejo hazaza numva ari cyo navuga ibindi byo Imana izakomeza kugenda idufasha n'ibiganiro byose tuzagenda tugira tuzaya turutaho kungukirwa n'umwuka w'Imana kugira ngo tugere kugikwiriye murakoze cyane arakoze cyane umuvandimwe Kayiranga ndabona mu minota mike dusigaranye message zoherejwe n'abantu baba badukurikiye kugira ngo twumve nabo icyo yagize ati mwaramutse nasuje n'umutumirwa icyo kiganiro ni cyiza nibasubire ku muco wa kera nibyo byari byiza ati neteoje ndati icyo kiganiro ndagikunda cyane nagira ngo mbabaze ko ibyo biganiro mukora biboneka Irene mugire icyumweru cyiza wenda icyo twabwira Irene nuko iki kiganiro iyo ushaka kongera kucyumva icya mbere ushobora kongera gutega amatwi saa 2 za nimugoroba cyongera kigasubiramo ariko nanone ugiye kuri website ya KT Radio wa eshatu akadomo KT Radio akadomo rwa nacyo biba biriho ariko nanone hari n'urubuga rwa YouTube ujya kuri YouTube ugashaka Inspiration on Sunday naho ibiganiro tubishyira ikiganiro umva ushaka gusubiramo cyangwa se icyaba cyaraguca yageze ati mukomere cyane kuri inkwano ni iki inkwano nicyo isobanuye nagashimwe kaba gakwiye gutangwa hagati y'abagiye kubaka cyahindutse nuko umukobwa basigaye undi yishimye kuri iyo nsanganyamatsiko arakoze cyane nsabe yumva yagize ati mwaramutse neza mu nsuhuriza abatumirwa kuba abo basigaye birambagiriza nge mbona atari ikibazo kuko kera byari akarengane kubana b'u Rwanda gusa nge mbona ikibazo ari ikoranabuhanga ryacuruza abageni kubaswa birumvikana mu mico nyarwanda mu bya kera hari ibyo tutavuze twahinduye wenda mu muco byari bikoreye guhinduka hari n'ibyo tutakwemera ko bigaruka turimo turahinduka ahubwo turimo turirinda guhinduka ibitadukwiriye nicyo kintu turimo kwirinda ariko ibyo ngibyo rwose ni byiza natwe turabishyigikiye ntabwo nshaka gushaka umuntu undi yanshakiye ngo ijisho ryo ni ntere gushakira umugeni arakoze cyane ati undi ati mwaramutse neza Prince Nikrema imusanze ikintu kibyica n'umukobwa abwira umusore ko agomba kwemeza abantu akanavuga ko agomba kwemeza iwabo akabahesha ukaba menshi noneho ukemera mwahomba akaguta
yakubwira ibyo ukemera hanyuma mwahomba akaguta. Ikindi iyo bamaze kubana bagendera ku buringanire, nabwo burasenya umugabo ataye inshingano Imana yamuhaye yo kuyobora urugo, bakica itegeko ry'Imana bakagendera ku yabo. Ubwo urumva bagira amahoro gute? Ni ikibazo. Nongere mbibutse, twavuze ko uburinganire ntabwo ari ukuringanira mu nshingano, ni ukuringanira mu gaciro. Ntabwo umugore atakaza agaciro ngo nuko ari umugore, ahubwo dufata responsibility zacu tukamenya inshingano, ariko tureshya mu gaciro nk'abantu Imana yaremye. Mbibutse Imana yavuze ngo umufasha umukwiriye ntabwo ari umuntu extra cyangwa se reserve, kuko n'umwuka wera Imana yaravuze ngo nzaboherereza umufasha, kandi umwuka wera afite imbaraga kuturenza, ariko aza yitwa umufasha. Umufasha rero ntabwo ari umucakara, ahubwo ni advisor cyangwa se umuntu ukuzamura. Aho ngaho rero umufasha tureke kubifata nk'aho ari umucakara, kuko Imana ntabwo ari umucakara w'abantu. Nakoze cyane. Undi yagize ati umugabo yakundaga gukubita umugore we kandi ataha yirakaje ataramuzi. Abaturanyi bumva ikintu ngo nabona uyu nguyu yashatse kuzana urwenya, ariko ashatse kuzana urwenya, ariko akanya dufite ni gatoya ntabwo twakomeza kurwumva. Undi yagize ati mwaramutse neza, ikiganiro twagikunze, nsohereza amakombe Nicolette Musanze. Ngaho mutubwire ni ryari wamenya ko ugejeje igihe cyo gushinga urugo, ko twese muri iyi minsi turimo kwitwaza ko dufite ubukene. Ese wazana umwana w'abandi udafite ikimutunga kandi uri umutwe w'urugo, dukora iki? Ati Nicolette ugarutse mumbwire se birakwigisha Bibiliya ari wenyine ko mbona igoye kwisobanura. Wenda Kayiranga yadufasha gusubiza iki gice cya mbere, avuga ati wabwirwa n'iki yuko ugeze igihe cyo kurongora? Claude arakoze cyane, ndashimye cyane abantu bakurikiye rwose cyane, kandi Imana ibaho umugisha. Claude rero ikibazo abajije ni ikibazo cyiza, ni ikibazo cyiza cyane. Jewe ndeba nasanze Imana yagiye kuvuga ko Adamu bidakwiye ko aba wenyine, hari ibintu bimaze gutegura. Imana abanje itegura Edeni, mushyiramo, itegura ubusitani, ishyiramo imbuto zo kurya, itegura ibintu byose. Edeni yari yuzuye. Noneho birakwiye rero ko umuntu agomba kugira ibibanza by'ibanze, ariko ntago azagira ibya mirenge kugira ngo yubake. Ndumva icyo tutabwira abasore bari aha n'inkumi no kuvuga ngo mugiye kubaka kandi Edeni ntayihari. Edeni ugomba kubanza ukayitegura, niwo mugambi w'Imana. Hanyuma ukamenya ko Edeni niba yuzuye, niho nyine bidakwiriye kuba wenyine. Kuko ntabwo wavuga gusa ngo, kandi rwose abantu bagomba kubyumva. Mu cyumweru cyashize hari ikiganiro cyanyuzeho cyuko umuntu w'umunyarwanda mu gaciro kacu agomba kubaho ubundi ategura ejo hazaza. Icyo nicyo navuga rero, ntabwo twagifatira hejuru, ahubwo nukora Imana irasezeranya kuzunguka. Icyo ni kimwe. Hanyuma Edeni izatungana, nitungana neza igihe kizaba kigeze rwose. Ntugire ikibazo. Imana iguhe umugisha. Arakoze cyane. Hari message numva ntarangiza nasomye, agize ati mwaramutse, ikiganiro cyacu nagikurikiye, ariko nkuko mubivuga hanze aha ntibyoroshye. Nanjye ndi gukora masters kuri credit, kandi mpembwa umushahara utagera ku 200. Ndateganya ko nindangiza nzarongora, ariko natekereza ibyo byose muvuga nkumva ntibyoroshye. Gusa nge icyampa agaciro n'inkwano, icyo mpa agaciro n'inkwano y'ababyeyi bandereye, kuko bazampa umukobwa w'isugi. Ibindi numva bitazamvuna. Nshobora no guhamagara gitifu na padiri, byose bigakorerwa hamwe. Ikindi gitera ibyo bibazo mu miryango ni ugushakana abantu bataziranye. Nta mwanya munini bafashe wo kubitegura, bikaba za kudefudra. Ikindi kintu kitoroheye abasore n'inkumi hanze aha ni inshingano zo kurera barumuna babo,
bitewe n'amateka igihugu cyacu cyanyuze. Ariko kuri njye ndumva naratinze cyane, ndumva sore w'imyaka nubwo bitaraba kugera ariko abifitiye gahunda arabitekereza. Message ni nyinshi, ntabwo twakomeza kuzisoma ko amasaha yacu aradufashe, ariko ndagira ngo mu minota mike dusigaranye twumve abatumirwa twaganire nabo ijambo rya nyuma batubwira kuri murakoze. Reka nkoresha utunota yenda umunota umwe, ndabona hasigaye mike n'undi. Jewe ikintu mbona nabanza gushimira abantu baduteza amatwi kandi mbabwira ngo Imana ibafashe, umwuka wera basange, mukomeze gusobanukirwa kurushaho ibi, kuko Imana ubwayo igenda ibyigisha. Hanyuma rero nkabwira abantu bashaka kubaka urugo cyangwa se barugezemo, ibintu byibura bitatu bishobora kubafasha kugira urugo rwiza. Abatarubaka nababwira ko icyambere ari ukubanza gutegura urugo rwanyu mwifuza kuzagira. Ni byiza ko abantu babiri babanza kumenyana kandi koko bakagira ibibahamiriza ko bakundanye. Iyo umuntu mukunda hari ibimenyetso bihari ko mukunda. Muri ibyo harimo kuba rwose uyu muntu hashize igihe kinini atari ibintu byakuguyeho uyu munsi. Hanyuma kandi ukaba wumva uko wamukunze ukimubona bwa mbere bigenda birutaho gukura, kandi ugasanga ntarari ririmo, ahubwo umukunze gusa kuko wumva wifuza ko yakuba hafi. Ikindi nababwira nuko urwo rwego bagomba gutegura mbere, umutungo tuzawukoresha gute nitubana, ese tuzabyara abana bangahe, ibibazo niba tuzajya tubikemura dute, tuzabikemurira hehe, ibintu nk'ibyo. Ndumva ibyo bintu iyo bimaze kubaho, icyakabiri abantu bubatse nabagira inama yo kwemera kuba bo, kuba wowe, ukimenya, ukamenya ibyo urugo rwawe rukeneye, utarebeye ku bandi ngo kuko babigezeho nabo bigereho. Ibindi byose Imana izabafasha, ndabyizeye. Imana ibaho umugisha. Akoze cyane Makombe. Cyo nasoza mvuga, hari n'abamaze kubaka, twebwe natwe turacyafite inshingano zo kubaka igihugu. Imico dufite yubatswe n'umuntu wagize igitekerezo, ubukwe bugenda gutya niko tubukora. Nk'uwo musore yaravuze ati genda ashaka gitifu na padiri ahantu hamwe. Ibyo ni igitekerezo cyiza. Ndumva ahari na guverinoma yazajya bidufashamo ikabyiga, kuko ibintu byose bizamuka cyangwa bikamanukira ku buyobozi. Iyo byapfuye turenganya abayobozi, iyo byakize tubaha ishimwe. So ibyo ni ibintu nabyo bikeneye gutekerezwaho. Ariko icyo nabwira nk'abantu b'abakristo bemera ko Imana ivuga uyu munsi, Imana yaremye Adamu, irangije umuremera Eva, ntabwo yaremye babiri ngo umubwire ngo hitamo uwo ushaka. Iyo Mana rero yahitiyemo Adamu umufasha umukwiriye, iracyavuga n'uyu munsi. Ikibazo rero si ukuvuga ngo se nzashaka ryari, ahubwo nzashaka nde. Ikibazo kindi dufite kiri mu myumvire y'abakobwa bumva yuko umugabo agomba kuba afite ubushobozi bwose wakagwa hashashe. Niba ari abantu bakundanye koko, ni abantu bazasenyera umugozi umwe, ntabwo umwe yubaka undi ngo arubemo, ahubwo bafatanya kubaka. Icyo rero ni igitekerezo gikeneye gutekerezwaho nk'abantu babiri bagiye gushakana, aho kugira ngo bigore bemeza abantu, ubundi twemeza abantu batanatwitayeho, kuko nyuma ya mariage ntiwongera kubabona. Aho ngaho rero umuntu yigire creativity agakora ibintu bishoboka, genda mushyigikiye. Imana ibaho umugisha. Akoze cyane. Mbere yuko wenda sezera nagira ngo mbasabe mutange nimero zanjye. Makombe ni 0750 ntabwo ndi pasiteri, ndi Theo Makombe, iyo bari ko muhamagara. Murakoze cyane. Nimero yanjye Kayiranga Marcel ni 0788 35 33 32 0788 35 33 iyo ngiyo ni nayo nkoresha kuri WhatsApp. Murakoze cyane. Reka mbashimire rero Mariseo ko mumwaniriza abakunzi ba KT Radio. Muri cyo mwumva, kanshimire abakunzi bacu baba baduteza amatwi, batubwira kenshi biba bitari mutoya ariko ubudahagije. Reka namwe mbashimire, mbifuriza amahoro y'Imana. Reka tuzongere tubonane ku cyumweru gitaha. General Prince Charles Kwizera, ndabutse yuko ku bashobora kuba batashoboye gukurikira KT Radio. Murakoze cyane. Bye bye.